protocol y'uyu munsi. Protocol y'uyu munsi ushaka kubaza ikibazo hagati yari kuvuga wamanika ikiganza kiri hano muri reactions ukamanika ikiganza cyangwa se ukandika muri chat cyangwa se ukanamanika n'ikiganza gutya tukakibona tukamenya ko ushaka kugira icyo ubaza cyangwa ushaka kugira icyo uvuga ari nka comment cyangwa ikibazo nibyo nibyo hanyuma sintinze ahinga mbahite mba presenta umumwigisha wacu yitwa Lydia sinamuvuga neza nkuko we yakwivuga ahinga yivuge ababwira uwo ari we magama cy'ubushize yari yakutwibwiye ariko ndibaza ko ari nk'abashya uyu munsi batari bamuzi bo ijambo ni ryawe Lydia karibu mama Cecile murakoze cyane murakoze cyane nitwa Lydia nimbeshaho ku izina ryanjye mbona ko handitseho Beyond the Veil ndi umunyarwandakazi ndiyo muri Canada muri Hamilton Ontario ndubatse mfite abana batatu ndakora ndi umunyeshuri ikindi niki nanjye nkaba ndi umusurvivor wa genocide against the Tutsi nkaba umuryango mpagarariye mu buryo bwo gufasha abanyarwanda aho bari bose kwiga uburyo bakwita ku buzima bwo mu mutwe hanyuma nibaza yuko wenda byinshi narabivuze ubushize hanyuma ubushize twaraganiriye kino kiganiro kivuga ku kwita ku iherezo ryacu tuvuga ko muri make kwita ku iherezo ryacu ntago bisaba umuntu urwaye ntago bisaba ko umuntu ari mu zabukuru ni ibintu twese dukwiriye kumenya kuko kutita kudatekereza ku iherezo ryacu bivuga ko tudatekereza no ku buzima bwacu bwa buri munsi rero ndashimira kandi umurage kuba mwarangiriye icyizere nkuko anabibabwiye ubushize benshi muri mwe muranguriye cyane rwose ariko ni iby'agaciro cyane kunyemerera mukanyumva tukabasha kuganira kandi tukungurana ibitekerezo nkuko mama Christine yabivuze iki kiganiro nushake rwose unamvugiremo ucemo umbaze ikibazo nta kibazo ndifuza yuko tubasha kuganira ni byinshi twavuze ariko nk'ibice bitatu bya mbere ndabihitamo nihuta cyane kuko ntabwo dufite umwanya uhagije kandi ntabwo ibifite umumaro cyane ifuza kuko ni muri sesiyo imwe dusigaranye turabivuga nibyo tubifateho umwanya cyane rero natinze reka nshyireho presentation ndi busimbuke byinshi ariko hari slide nateguye nageje kuri Christine na Domina hari umuntu wo mu murage wabasabye mwamuha kugira ngo arebe bya bindi twavuzemo twihuta ashaka kugira ibyo yumva neza murakoze natinze rero reka nshyireho presentation OK. Nibaza yuko murayibona mwese? OK. Murakoze kino ni igice cya kabiri abatabashe kubona igice cya mbere mwasaba mama Christine akaba video yose iri kuri YouTube iri mu Kinyarwanda mukabasha kuyikurikira hanyuma reka dukomeze nk'uko twabivuze ni ikiganiro kivuga ku kwita ku iherezo ry'ubuzima hari ibyo ugomba kwitegura wowe ubwawe kenshi bifasha abantu bafite nk'abantu bafite uburwayi budakira bamaze gutegura ko basigaranye nk'iminsi mike cyangwa se ukaba ufite umurwayi hari ikibona kigenda gihinduka cyangwa se nta nubwo bitegereza ibyo ubuzima ni ubuzima umuntu arabyuka ugafata imodoka ntugaruke mu rugo ni ibintu tubana nabyo buri munsi ntawe twabihungira nibaza ko nivuze muri make cyane mbabare nkureho telefone yanjye abantu bari kumpamagara hanyuma Domina nizere ko ari bubashe gukomeza kwinjiza abantu ndimo ndabinjiza nta kibazo akoze We have enough.
ikindi abantu wenda tutagira ko tuganira bagerageze bashyira muri mute domina nabwo ashobora no gufasha umuntu uramubona ukamushyira muri mute mu magambo make twarabivuze ubushize hariho abantu bifuje ko hariho amaterme akomeye twashyira mu kinyarwanda ariko hariho inyigisho nyinshi cyangwa se amaetude menshi ari mu zindi ndimi atarabasha gukorwa mu rurimi rwacu rw'ikinyarwanda gusa umuryango wacu Beyond the Veil niyo ntego dufite turifuza ko tuzagira ahantu ubwo bumenyi bwose buri mu rurimi abanyarwanda bashaka babasha kumva kugira ngo natwe bitugirire umumaro twavuze ubushize siyansi ya tanatoloji ntabwo mbisubiramo cyane ni siyansi yiga ku bijyanye n'urupfu cyangwa se n'imigenzo irutegura cyangwa se irukorwaho ni ukuvuga ngo kandi nibyo uri mu iherezo witegura kuba se yapfa cyangwa se umuryango we ibyo bakeneye kumenya mbibutse ko ikiganiro gishobora kuba cyatera nk'umuntu ihungabana cyangwa kikagira ibindi kiba cyakwibutsa wumvishe utamerewe neza urashobora kuva mu kiganiro nta kibazo cyangwa se ukababwira ma Christina ma Domina ari ubufasha bundi ukeneye nta kibazo rwose umererwe neza wisanzure ntubure kuvuga kuko hari ubwo ibiganiro nk'ibyo usanga bitwibutsa mu banyarwanda twavuze abantu benshi cyane harimo n'abarundi turi kumwe benshi ugasanga kuko kubura abantu bacu bizana no kwicuza ibyo twifuzaga gukora twabivuzeho ubushize ugasanga iyo tugaruye ibiganiro nk'ibi hari ibyo byongera gusimbutsa muri twebwe rero ugize ingorane zitandukanye ntugire ikibazo rwose wisanzure topic twavuzeho ubushize twavuze ku rupfu n'umubabaro ntabwo bitandukanye n'ibintu bitatandukanya tuvuga uko tureba ko urupfu ni realite ruriho ntaho tuzaruhungira tuvuga uko turwitegura ikindi tuvuga n'uburyo kuririra uwacu wo twabuze uko tugomba kubyitwaramo n'icyo tugomba gukora igice twari dukurikijeho cya kabiri cya depression ntabwo ndi bukivugeho cyane ngasobanura kuri ku ifoto isobanura cyane urwo rugendo tugomba kwemera gucamo kugira ngo turuhuke kugira ngo tubashe gukira cyangwa se kwakira kuwo twabuze ntabwo azagaruka turiga kubana nawe kubaho atagihari kandi natwe twongere kwiyubaka ubuzima n'ubwo muntu atagihari kuko abantu benshi babuze umuntu bakundaga bati icyizere cy'ubuzima bakumva kubaho nta kintu bikimaze ndavugaho nihuta kuko igice ndi butindeho cya nyuma ndi butinde ku gice cyane kivuga kuri kukwita ku muntu uri witegura gupfa mwana cyangwa se umuntu ukuze cyangwa se ku iherezo ry'ubuzima donc iherezo ry'ubuzima rigenda gute ni biki dukwiriye kumenya turavugamo nibyo mwasabye ubushize kuba gutegura testama yawe ibi ni ibintu dukeneye gutegura rwose tukiri n'abazima tugikomeye ntabwo dukeneye kubitegura nta mwuka ufite turi mu kagare tutabasha no kuvuga ni ibintu dukeneye donc kuganiraho murakoze kadukomeze nkuko depression ni ikintu ndimo ndagenda nihutisha amaslide kandi mbivugaho vuba vuba kuko twabivuzeho ushize nkuko nabibabwiye ni ikiganiro cyakurikiraga depression ukuntu ibaho kubera yuko imitekerereze y'ibintu biba byararangiye cyangwa se byaratambutse bikatunanira gukomeza ubuzima tukaguma tubitekerezaho tubifasheho ari n'ubwo kandi depression ishobora guterwa n'impinduka z'umubiri wacu biologique umubiri wacu bitewe n'uko uhinduka hari imiti wafata ikagutera depression abantu bajya kuri chimiotherapy hari imiti itandukanye hari ibintu byinshi ariko uyu munsi turavuga kuri depression z'ubwoko bubiri turavuga kuri depression iterwa avuga depression iterwa no kubura umuntu wawe cyangwa se kunamira umuntu wawe cyangwa icyo bita day akabona depression iyo depression ititaweho iyo ngira kira rwose nta kibazo iyo yitaweho ariko ititaweho ishobora kugutwara mu kuba wagira icyo bita depression clinique isaba imiti isaba kwitabwaho amaterapi n'ibindi byinshi niyo mpamvu ufite umumaro ko tubivugaho ntabwo ndi bubijyemo cyane kuko byinshi twabivuzeho ubushize donc niyo tugiye kuvugaho depression ni ikintu kiri normal ko umuntu agicamo iyo uzi umuntu wawe urarakara urababara uricuza hariho byinshi ugira umubabaro utoroshye umuntu mwabanye imyaka itanu ndetse niyo aba ari n'amezi niyo utaranamubona nk'umwana utwise mu nda utaranamubona n'amaso ariko ukamubura
nawe ni ikintu gikomeye twavuze ko kubura umuntu loss cyangwa se uca no kubura ikintu wakundaga gikomeye byose bishobora kugutera depression rero bakavuga bati ndashaka nihutishe nge kuri schema isobanura yihuse ndacamo gahoro gahoro kugira ngo wende umuntu uzareba video ashobora gupozinga akaba yasoma ibyo donc nabashije gucamo cyane ariko bakavuga bati depression iri reactive cyangwa se reactive depression mumbabari ari amagambo ntazi tudafite mu kinyarwanda ariko uramutse urizi ushyire muri commentaire cyangwa se unashyire audio rwose utubwire ikintu kitwa gutya i depression iterwa n'uko wabuze ikintu umuntu ukunda cyangwa ikintu gikomeye nabisobanuye noneho byose kani mutengere kuri schema okay hari umugabo witwa Kapla Ross kwamvuze ubushize cyane yakoze schema icyo ashakukaho cyane ashakurekana ko iyo wunamira umuntu wawe ushobora kubitinza ariko ntushobora kubikuraho ni ukuvuga ngo ari abantu ubura umuntu wawe ugahita ukajya mu kazi ugakomeza ubuzima nta mwanya ufite wo kumuririra ariko ndakubwiza ukuri imyaka 10-15 bizagaruka ntabwo bibaho ko wabura ikintu gikomeye muri wowe ni nk'uko ubonye umunezero ikintu kigushimisha ufata umwanya wo guseka ufata umwanya wo kwishima ntibaze umuntu agukorera ikintu kizakubwira ati ntuseke ntiwishime ntabwo byakorohera wagena ahantu ukishuka ahubwo uti nishime ku ruhande n'ubwo bambujije rero no kubura ikintu cyacu dutunda cyangwa umuntu muri situasiyo turi kuvuga umuntu wacu ni byiza ko umubabaro uburakari agahinda dufata umwanya wo kubisobora twavuze ibice bigize kubura umuntu uko tubicamo ariko uyu mugabo icyo yashatse kuvuga cyibanze Kapla Ross wa creatinze iyi shema yashaka kwerekana ko ntushobora gusimbuka izi etape ngo bizakumere neza ubonye abanyarwanda benshi n'abarundi twabuze abantu benshi cyane ari njye nibaza nkavuga nibyo ari byo byose ushobora no gusanga amadepression n'ibindi twisangamo ari uko tutabonye umwanya wo kuririra abantu bacu waburaga ababyeyi inshuti kuko hari umuntu ugomba kwitaho ugahita uneza ugahita ufunga ukibagirwa niho kubitanga tukaza kubifata ubutaha niyo mpamvu uyu munsi turi kubona ko indwara zo mu mutwe mu Rwanda iri kuzamuka cyane kuko uyu munsi cya gihe cy'abantu cyo kumera nk'aho babaye mu kinya kimeze nk'aho cyarekuye bwa bwoba bwashizemo ubu noneho bya bindi byose bagomba gukora cya gihe bimeze nk'aho biri kugaruka rero ni akamaro cyane yuko duca muri bino bihe kugira tubashe gukora bavuga bati hariho abantu bakunda kwicara mu mubabaro wabo kuko birabanezeza iyo bari kubitaho impamvu abantu bamwe batava muri uyu mubabaro ni uko iyo afite agahinda babaye abantu bamwitaho hariho umuntu nzi nawe ni ko akora iyo ari mu bantu akabona nta muntu umwitayeho atangira kuvuga ko arwaye umutwe agatangira kuvuga ko atamerewe neza kandi abantu ako kanya bamwitayeho agahita amererwa neza izo zishobora kuba sinyi nazo za depression rero impamvu abantu bamwe bashobora gutindamo ntibabisohokemo reka mbeke nk'ishema niyo nshaka kuvugaho cyane iyo tubuze umuntu duca mu kintu cya kubyanga inkuru sisha kuyumva ntumbwire iyo umuntu akubwiye ati kanaka twamubuze byarangiye mutamwanya murabeshya ntibishoboka ntabwo bibaho umbwire ko narotaga ahantu nta kosa ririmo ntabwo ushobora gusunika umuntu umubwire uti ugomba kubyemera ari umumama nabahayeho urugero yabuze umwana we gutya yikubise hasi bimwe by'imitsi bagira mu mutwe umwana muto cyane imyaka 18 ariko n'uyu munsi wavuze umwana we mu bihe byashize ahita avuga ati ntukavuga umwana wanjye mu bihe byashize kuko umwana wanjye aracyahari uvuga ngo aracyari hano hantu muri denial cyangwa se mu guhakana hano ku kadomo ka mbere nta kibazo kirimo ariko nk'uko twabizi ubushize tugomba kwitondera kureba umwanya tuhamaramo koko abakuri hafi bakareba ko utatinze babona uhatinze bakareba ko bagushakira ubufasha icya kabiri hano ku guhakana no kumujinya ku cyo bita umujinya ni ukuvuga ngo kuki umuntu yabuze imana yampemukiye kubera icyo ari njye byabayeho uyu muntu yari umuntu mwiza ari ijambo dukunda gukoresha ngo kuki abantu beza aribo bagenda vuba tuba turakaye pe hano rero akamaro ka mbere information zifite akamaro kandi no gukominika ni byiza ko uyu muntu
uko yitotomba uko arakaye uko abihakana tugomba kumwumva kandi niba ari information ishoboka yose yabasha kumwereka ko uko kuri kurahari uyu muntu koko nta gihari ni byiza ko umuntu ayibona niyo mpamvu ari abantu benshi batinya kujya gusezera umuntu wabo umunsi wa nyuma ariko uburyo kiragiye nubwo kigoye kigufasha kwakira ukuri ukamureba yabaye barafu muri serike ukavuga uti birarangiye pe ariko utagize iyo image nkanjye ababyeyi banjye babiciye maso yanjye ariko sinabashyinguye ariko nabayeho nzi ko bari nk'ahantu bazagaruka buriya nta nubwo bapfuye kugashyingura umuntu wawe ntabwo ari ibintu byiza burya ni amahirwe umuntu aba agize kugira ngo usezere kandi ubashe kurekura igice cya gatatu ni igihe tuba turi gushaka ese ibi bintu kubera iki byabaye ugasanga abantu bafite amateori atandukanye oya abaganga bakora ibi nyamara nabibonye kandi nyamara byagenze gutya hazamo no kwicuza cyane aha hantu rero ubona ko hagiye mu cyobo hasi hano hantu hari very dangerous ni byiza ko umuntu icyo bita aide emotionnelle hano rwose si ngombwa ko tuvuga cyane ariko igihe umuntu arimo kwicuza cyane niba ari ikintu ushobora kumukorera atabashije kubyuka akarabe mushyira amazi muri dushe umukorera akantu keza presence yawe ihabe umwereke yuko ndahari nubwo ntafite ikintu cyatwara umubabaro wanjye ndahari ahantu rero iyo abantu batabonye iyo siporo emosiyonere kubafasha mu marangamutima hano hantu hashobora kubinjiza muri depresiyo kandi nubwo bahabona hano umuntu ashobora kwihuta kuhava vuba wabona ubufasha utabufasha gutwara muri depresiyo depresiyo ni ukwicara ukavuga uti abantu bajeje kumpumuriza inshuti zaradusuye abavandimwe baraje ariko agahinda mfite nta muntu ku isi uzigera wumva ukomerewe aha rero niho umuntu yinjira muri depresiyo iyo umuntu hano ageze hano hantu muri depresiyo hano ibikiri icyo bita twavuze reactive cyangwa se reactive mumbabare ntabwo nzi ijambo ryo kurivuga ariko ni agahinda gakabije gaterwa no kubura uwawe hano hantu depresiyo ntabwo ikenera imiti ikenera ubufasha bw'abantu niyo mpamvu iwacu dusura abantu cyane iyo babuze umuntu ako kanya tukuzura mu rugo tukababuza amahoro ndakubwiye ariko hashira icyumweru twamaze kumushyingura abasubira mu rugo buriya rero umuntu wabuze abe abakeneye abantu kuri hano hantu cyane ha gatatu n'aha kane ariko muri kino gihe abantu bose baba barabuze batagisura hano ukiguhamagara bazi bati umuntu agacishika bati buriya yarakomeye rero aha hantu niho bishobotse buriya iyo umuntu abuze umuntu we bishobotse ubundi twanaka bahaye umwanya cyane w'umuryango bakabasezera twebwe ahubwo tukazagenda cyane ya minsi deux mois après hahandi abavuga ati nta muntu uzigera unyumva dore abandi bari gukora baraseka bari mu mafete ariko ngemerewe nabi aha rero tubashe kumuba hafi iyi depresiyo umuntu yayirwanya ntibashe kugera kuri kirinike kandi nubwo itaba ari imwe yo kuvurwa igihe cyose uri guca mu kubura umuntu wawe ni ukuri ubifite iyo privilege please ujye ujya ku mukansera cyangwa se umuterapisite ni ukuri biroroha birafasha guca muri de cyangwa se mu kurira uwawe udafite ubufasha bw'aba professionnel cyangwa bwa kominote n'umuryango n'ibintu utasohokamo wenyine ikindi iyo umuntu abashe guca muri zino etape zose akabasha kuzitambukamo aca mu cyo bita kwakira n'andi umuntu agira asigaye yumva avuga ati ibyabaye byarabaye nuko byagenze ubu tuzabana nuko tuzabaho donc tumwibuka ni byiza yadusigiye n'amamemoire meza iyi parti rero ya depression na iterwa no kubura uwawe ndayivamo ikindi kintu narangiza mvuga nuko iyo umuntu atakiriye ubufasha ahita yongera agaporomoka akava hano mu kwakira agasubira inyuma handi yatangiriye aha rero niho hahandi ahita aba dangerous umuntu ashobora kwinjira muri ya depression clinic rero izi etape zose ntitukazisuzugura umuntu ari kuzicamo cyatuma force umuntu yanze kubyuka nta gikara witugutiwe byuka ahubwo umenye uti amutambutsemo asohore uyu mubabaro mwakire mufashe ndebe ko byarangira neza kugira ngo atazabasha gusubira inyuma kuko asubiye inyuma hano niyo bishobora kumutwara muri depression clinic
ndihutisha tugende nabivuzeho muri make ibi byose parti nanda ihutamo cyane iyo mvuze ministering to the family cyangwa se ntago bivuga mu rusengero gusa n'uburyo twita ku muryango uri mu rugendo rwo kubura umuntu wawe cyangwa se wabuze n'umuntu wow. Hariho umugabo umugore hakabaho papa mama umwana umuhungu umukobwa n'abavukana abo bantu n'abantu bibanze ba mbere bahafi tuba dukwiriye guhagaciro uburyo tubavugisha kandi uburyo tubavugisha buri wese biba bikenewe ko tumenya ko ni bande tuvugana nabo dushe twavuze ku magambo atoroshye tujye dukoresha mu muco wacu ari nk'abana nzi babuze ababyeyi umubyeyi wabo ugasanga abantu baje kubabwira ubu umugabo ubu ni cyangwa se ubu utangira ukure ufate place mama wawe yari afite donc mukwita kuri papa wawe ayo ni amagambo akomeye atari meza ntabwo ushobora gusimbuza umuntu wundi cyangwa se ugasanga umuntu yabuze umwana kumubura umwana ukimutwite ugasanga uramubwira uti muracyari bato muzagira uwundi mwihangane ntacyo wakora ngo usimbuze wa wundi yabuze rero hano hantu harakwiriye kwitonderwa tukareba neza hari amafamili atandukanye hari izifunguye izo bita open family system hari n'izifungiranye ruvuga ngo izifungiranye ni zimwe ziba mu mihango umuryango wacu dukora gutya kuva muri 50 dushingura gutya turihira abacu gutya aya niyo mategeko yacu ntacyo watuzaniramo ni ukutumeze n'abana bacu bagomba kubikurikiza hakaba n'indi family system zitwa zifunguye zemera impinduka nubwo bitoroshye ariko hashobora kubaho impinduka icyo kintu ndibuvugeho hano cyane nuvuga ngo iyo famiye iri open yakira impinduka tuzi neza ko ubuzima burahinduka burya umuco ni ikintu cyiza ariko umuco wose urahinduka bitewe n'ibihe abantu bagezemo rero habagaho kwambara imyenda yo mu mpu uyu munsi siyo tucyambara ibintu bigenda bihinduka iyo umuryango ufunguye biranaworohera kwakira ubufasha kandi ukabasha kongera gukomeza imbere ariko mu muco wacu w'abanyarwanda dufite imiryango myinshi ifungiranye gutya ni uku dukora iwacu ni uku ubuntu bimeze kenshi bikunda kuba nko mu bantu usanga bagiye gushyingirwa nko muri iyo miryango nugera hano twe dukora uku ntuzazane ibindi bintu ntuzahindure ni uku tumeze ugomba kubyakira bene imiryango ishobora kurema abantu muri bo b'abarebele b'ibikomere babandi ahubwo ujya usanga mu muryango ukamera nk'abantu bose baratuje ni abantu bari ku murongo ariko mu by'ukuri ni abantu bakora ibintu bitabaho ku ruhande mu bwoba kubera gutinya kuba bakora ikitajyanye n'icyo umuryango wifuza umuryango rero ufungutse bivuga ko ureke ibyo ukunda n'ibyo wifuza mu muryango wanyu valiyu zanyu cyangwa se valiyu zanyu ariko bibafasha kwakira ubufasha mu gihe muri mu bihe byo kubura umuntu ni ukuvuga ngo iyo ugiye gufasha umuryango wowe ugiye kubafasha ugomba kumenya ko uyu muryango umeze ute ngiye gufasha nabyo you have to be careful niba uri umuryango ufungiranye ntugomba kugenda ubempoza ubategeka uti muhindure ibi ntibikigezweho mukora ibi ugomba kubaha imigenzo yabo kugira ngo utagira ubutsitaza n'uwo ukomereka ni byiza rero kumenya ko wubaha umuryango wose uko ukora iyo uri gufasha abantu babuze umuntu cyangwa se bagiye kubura umuntu kandi ukubaha n'ibyifuzo by'umuntu ku giti cye abantu tuvugane bamwe twavuze ubushize papa mama umugabo n'umugore abavandimwe ba hafi ukubaha buri wese ibyifuzo ku giti cye n'ibyifuzo by'abantu ba hafi noneho kandebe ibifite umumaro cyane kugira ngo tuze kujya muri pratique cyane ibi nabivuzeho ke bakavuga ati ibyo uba ukwiriye gukora mu gihe muri kuorganiza gufasha abantu bari guca mu byago hariho donc kwemera uko bakora kuorganiza donc ese bakora gute n'icyo twahindura ikindi noneho kugira detaye zihagije zo kumenya abantu ugiye gufasha kuba donc no kuboneka niba nzi ngo ngiye gufasha abantu bari mu byago nkitanga nkabyemera igihe telefone yawe uko bakubona ugomba guhora uri hafi tubona mu muco wacu iyo abantu babuze umuntu bagatora komite
iyi komite nizafasha abantu ndabikunda cyane kusanga abantu nibasinzira baba hafi umuryango bakaguma hafi bakabaherekeza neza cyane noneho hariho igice kigoye urupfu rw'umwana iyo harimo urupfu rw'umwana aho hantu rwose urupfu rw'umwana tugomba kwitondera nuvuga ngo uyu ni umwana uri no muri transition yo kuba yapfa cyangwa se donc yenda gupfa cyangwa se yanapfa mbare ndikoresha amagambo gupfa cyane ariko mwihangane n'ubuzima tubamo ni ijambo tudakwiriye gukuramo kuko tubana ryo buri munsi urupfu rw'umwana ni kimwe mu bintu bigoye cyane kwakira no kuvugaho tugomba kwiga uburyo umwana atekereza nuko abona ibintu nubwo iyo ndi gufasha umwana bitandukanye nuko mfasha umuntu mukuru ureba donc mu buryo bwose ukamanuka hasi ukareba uko umwana mutoya abona ibintu ese mbabaze ikibazo hari ukuntu umuco wacu nge nakuze bavuga ko abana bato batagenda gushyingura batajya mu kiriyo mubiri abantu usanga bashyira ku ruhande ari umuntu wabivuze ubushize ati abana ntabwo tubaha plus ese mutekereza ko abana bafite ubushobozi muri bo bwo kuririra abantu babo cyangwa se kunamira abantu babo hagira usubiza nta kibazo niba hari ufite igisubizo kuri icyo kibazo yakidusangiza ari byinshi hari icyo mubiziho abana mu gihe cyo kikiriyo bigenda bite byagenda bite mbese niba hari ugifite igisubizo yasubiza ese abana mubona ko kuko umwana muto aba azi ibintu biri kubaho afite ubwo bushobozi bwo kubona ibiri kubaho kuri kubaho mubona ko bishoboka ndabona wacecetse cyane ariko jyewe nshobora kubabwira biterwa n'imyaka uwo mwana afite ndibuka umwana w'umukobwa wanjye Beatrice yapfushije bariya ababyeyi bakubyara mu bintu bya kiliziya yari afite imyaka itandatu yarabyumvaga ibyabaye kandi yashakaga no kujya mu kiriyo twarajyanye yashakaga no kujya guhamba ariko tubona nyine guhamba ntabwo twamutwaye ariko yumvaga uko bimeze nyine gupfusha n'ibiki byose yarabyumvaga ko uwo muntu yagiye urakoze cyane domini yarabyumvaga yarabibonaga urakoze cyane abana bafite ubushobozi bwo kumva ko byose ibyo wumva byose ukumva muri bo bitewe n'imyaka yabo nk'uko abivuze bitewe n'imyaka bafite uko babyumva ariko barumva ko gahinda barabyumva nk'abandi bantu bose ni ukuvuga ngo hari ibintu by'ingenzi ukwiriye kumenya igihe uri gufasha abantu hariho ubwonko bw'ibumoso n'ubwonko bw'iburyo nibaza ko mama Christine n'umwarimu ibintu arabizi cyane kugira ngo ufashe umwana no mu buryo bwo kumwigisha ibintu byamfashije cyane abana batoya iyo bakiri bato uburyo ubwonko bwabo bukora iyo abana bato rero ubwonko bwabo iyo bakiri batoya igice cy'ibumoso ari cyo kidufasha gutekereza kujya logike kuba nareba ikintu bavuga nti bisobanuye iki ngiki ntabwo aba ari cyo kiba gikora cyane iyo bakiri batoya ni ukuvuga ko igice cy'iburyo ari cyo kivuga ngo cy'ama expression uburyo bo babonesha amaso cyane kora ibintu niyo mpamvu nk'abarimu bigisha abana bato bakoresha ibishushanyo ibikinisho usanga ari ko umwana yumva cyane niyo mpamvu utajya mu wa mbere cyangwa wa kabiri utangire wandika ikibaho cyuzuye cyose umwana ashobora kureba akavuga ati ibi ni ibiki se ntabyo ashobora kumva icyo gihe rero tuganiriza abana batoya ni byiza ko tumenya ko bumva ntabwo ko turi logike ntabwo ari turi bukoreshe mubwire ni kwa muganga ABC tugerageza gukoresha demonstration ijwi uburyo tubareba ama expression dukoresha ama detail ashotse kuva ku mwaka umwe kugera ku myaka itatu bavuga yuko ubwonko bw'iburyo buba ari bwo bukora cyane noneho tuka bakavuga bati kubera rero iyo mpamvu kubera ko ubwonko bw'iburyo ari bwo bukora cyane ntabwo
ntabwo bazi uburyo b'exprime amasentiment yabo ahubwo bashobora kubivuge bashaka gukora ibikorwa nimba usanga abana batoya ashaka gukinira ikina kuvuga agatangira akabyina akarira kuko kuri warashaka kwerekana ugasanga turi kubabwira durira uravuga kuba turi kwigisha bwa bwenge ya brain cyangwa se bwa bwonko bw'iburyo kwiga gukorana n'ubw'ibumoso tuba turi kubatoza niyo mpamvu birakwiriye cyane turi gufasha abana babuze umuntu cyangwa se ari n'umwana ubwe uri guca muri urwo rugendo rwo kuba yanapfa kureba imyaka barimo tukagerageza ikikorwa rero ni iki no gushaka gukonekta brain zombi kugira ngo abashe gusobanukirwa icyabaye iy'iburyo n'iy'ibumoso ukaganiriza cyane ukurikije ko yumva ma expression none ukagerageza gukoresha uburyo noneho mutwara no muri logique ariko woroheje ukoza uko abasha kumva neza ni ukuvuga ngo ugerageza kugenda uhuza hariho umukino bita ngo amapuzzles kwa kundi ugenda uhuza udupisi dutandukanye ukarema ikintu no kugenda uhuza kugira ngo umuntu umwana azabashe kumva ibyabaye ikindi ugomba kubivuga ukabivuga mu izina ibyabaye donc ukabisobanura neza kandi ukabisubiramo ushobora kubimubwira uyu munsi wagaruka kumubaza ijwi ugasanga nabyibuka ubisubiramo rwose kugira ngo abashe kubyumva ibindi byo navuze donc ubwonko bwo hejuru ubwo hasi byose uko abana bakora biratandukanye dufasha abana mu kubura ni byiza tumenya kuko tumanuka hasi turebe uko bumva n'uko batekereje ikindi nangaje igomba kugendana n'imyaka umuntu arimo mbabare ndi kwihuta cyane kugira ngo ngire kuri parti iri important ningiraho ndagabanya gatoya ndagira ngo ndeko byibura na 50 bamageze munyihanganire ni ukuvuga ngo tugomba kureba imyaka umuntu agezemo ikindi kandi tukareba experience umuntu aba agezemo kuko umwana aba yumva umuntu amutaye ese niba mama yagiye nzabahona already harimo trauma ihita yinjira cyangwa se niba bambwiye muganga ko ngiye ngomba kugenda ni gute ngiye kuba ahantu azongera kubona mama wanjye cyangwa papa wanjye ibyo ni ibintu bishobora gutera ubwoba ni ukuvuga ngo abana nabo ni byiza kuba dilinga cyangwa se baca muri icyo kintu ariko mu myaka yabo tukabafasha kugitambukamo ntacyo tubahishe kandi tutabaheje kuganira n'abana ubushe nababwiye ko abana banjye byaramfashije kubera kumenya ubumenyi kubaganiriza ibijyanye no kubura abantu no gupfa kuko hari igihe twasengeraga abantu tumaze kubura nk'abantu bane tubasengera bakagenda bakavuga mama none ko dusengera aba bantu imana sinabikiza mbese si umuntu yagiye ariko byamfashije kubaganiriza ku buryo umwaka ushize muri Desembre twabuze umuntu uri hafi yacu cyane ariko kubera ukuntu twagize ibiganiro by'imbere bitewe n'uko bangana ku bijyanye n'urupfu baragiye kwa sister byose muri funeraye kumusezera kugira n'umunota nyuma bafunga abantu bavuga ati se abana tubasore se ntabwo bagize ubwo abana akavuga ati oya turashaka kubireba kubera yuko byarabafashe kumenya umuti uyu muvandimwe wacu twakundaga ntagihari twamusezeye araruhutse kandi nabo birabafasha kuruhuka rero ibi biganiro turi kubikora kugira ngo twige gutangira kuganiriza abantu ko tubaganiriza ubuzima twagiye muri baby shower umuntu yavutse yabyaye dutangire tushyiremo na bya biganiro unaho se mubitekerezaho iki ubyumvaho iki ikindi gusobanura urupfu ku mwana ku myaka itatu kugera kuri itanu umusobanura ko urupfu ntiruzahoraho burundu ubu ni bwo buryo wa approaching donc ntabwo nuvuga ngo ntabwo ibi bintu bibaye ari ibintu bizahoraho burundu uyu muntu turamubuze ariko ari ahantu agiye hatuje agiye kudutegereza tuzongera kumubona umunsi umwe ibi ntabwo ari ibintu by'amareligion gusa ni uko ku myaka itatu n'itanu ni imyaka igoye cyane ubwonko bw'abana baba bukidevelopa rero kubera ko baba bagikuze ikintu bita secure attachment cyangwa se kugira icyizere cy'uko umuntu bakunda batamubura umwana akumva ko abuze umuntu burundu bishobora kumutera shoke na muridinga kuri trauma uramutse umuntu wacu ntabwo tuzongera kubona amaso ku maso
ariko hari umunsi umwe hari kindi gihe ari ahantu heza tuzongera kumubona hari imyaka 3 kuri 5 ikani kwikenda imyaka 5 kwikenda uyu muntu wacu twarubuze ariko humura ngenda cyahari mama yagiye ariko humura famiye twe ugomba kumubwiza ukuri ko yagiye rwose yapfuye nibyo ariko ishuti famiye abagukunda turacyahari tuzagumana nawe imyaka 9 imyaka 9 tugomba kubwiza abantu kuri ko urupfu ni ikintu tudashobora kwirinda ni ikintu kizabaho ni ikintu dukwiriye kumenya of course ukamusobanurira narangaje tuje neza mushora kwa mwicaye no hasi muri gukina nta kibazo ikindi hariho ubushakashatsi bwo muri Harvard bwerekana ko abana benshi babwije ukuri burya barabyakira neza barakopinga ikindi abana batabwiye ukuri bashobora kutabyakira neza ugasanga nyuma birabagoye kuko agahora ategereje natwe babyeyi bacu bamaze kuba kubikorabaye muri oferina twagira duha twicaye dutegereje ko umunsi umwe bapapa na mama bazaza kubera ko ntabwo twabyizera ko byabaye rero aho kugira umwana agumana icyo cyizere cyazamutera shoke inyuma ni byiza ko umubwiza ukuri ukamubwira uti ababyeyi umubyeyi cyangwa se rwose cyangwa nawe bati ntabwo bizagaruka umwana bimufasha nawe kugenda aruhuka twavuze neza se abana bashobora kujya muri funeral byose ni ukuvuga ngo kubategura kare byoroshya rwa rugendo rwose rwa nyuma ikindi kintu bavuga cyo kwitondera ababyeyi bapfusha nk'umugore cyangwa umugabo bagahita bihuta gushyira mu ndi kugira ngo abafashe kurera abana icyo kintu ni ikintu gikwiye kwitonderwa cyane kuko umwana babona nk'aho umwana ashobora guhita yidatisha hari abana benshi usanga bahise banga undi mubyeyi undi muntu bazanye mu nzu ko yumva usimbuje mama uyu muntu cyangwa usimbuje papa uyu muntu ugasanga umwana neza ari wa mubyeyi umwe yarasigaranye ayisanga communication iranze cyangwa agize igikomere kitoroshye ni byiza ko ubanza kwemera abana bagaca mu rugendo rwo kwakira kujya kuri ya nivo yitwa acceptance kwakira koko uyu muntu agihari dushobora gukomeza kubaho atagihari umubyeyi njya mbona kenshi ari igihe mbona cyane kuri kote y'abagabo umuco wacu iyo babuze abagore babo usanga abantu bavuga bati ntazashobora kurera abana wenyine ifo ko ashaka undi mugore amufashe kurera hari ahantu ni ukwitonda cyane bishobora gukomeretsa abana birenze aho umuryango wamufashe wakwinjiramo bakamufasha niba ari ukumutekera kumwigisha gukora bya bindi mama yakoraga cyangwa papa yakoraga kugira ngo abana batumva ko turamusimbuje haje undi muntu uje gufata ya place bishobora gutera trauma bishobora gutera uburwayi butoroshye rero ni byiza kwitonda mu gihe umwana ari guca mu bintu by'urupfu cyangwa se afite umuntu ari kuburana kubyitondera cyane iyo umwana ari uri mu gupfa ntabwo biri fair si tukubabyeyi guta umwana w'imyaka 2 amezi imyaka 10 iyo twumvisha umuntu yabuze umwana we ni ibintu wumva gute mu muco wacu dukunda kuvuga ngo ni ugukenyuka ni ijambo riremereye tuvuze gutyo niho kuvuga ati uyu muntu c'est comme si wowe usigaye niba nta mwana unafite nta representation naturityo rero ni ukuri ni ibintu bitoroshye kubura umwana nta jambo ryoroshye niyo mpamvu tugomba kumuha ubufasha ababyeyi ubufasha bushoboka bwose babumva nta mbaraga nta kintu twakora nubwo umuntu yaba afite abana 10 akaburamo umwe ni igikomere benshi bidestabiliza imiryango n'abubakanye hari nubwo benshi banatandukana umwe avuga ati niwe wabiteye niwe utakoze neza ni ibintu bitoroshye bano bantu babuze umwana bakeneye ubufasha bwinshi cyane bw'umuryango bwa kominote bwa terapi kugira ngo babashe guca muri bino bintu kandi twabufasha niba ari financiere niba ari konje byose tukaborohereza kugira ngo babashe guca muri kino kintu kitoroshye rwose ni ukuvuga ngo abana ikindi iyo umwana ari we ari mu gupfa ntabwo agira ntabwo
kwanaga bizi ararwaye arababara ariko wayumva ko buri biri bugende neza ikindi wowe imbaraga ze n'umuntu murwaje muri hafi uko abona witwara nibyo bishobora kumuha imbaraga ikindi kugira ibiganiro bifunguye bihoraho kandi presence yawe ikamuba hafi umwana urwaye uri mu bitaro ahubwo atasigaje ameza ngahe ni byiza ko uganira nawe ukamuba hafi buri munsi kandi nugaraga kandi niba unababaye wihebye rimwe nari mukamwereka kugira ngo abone ko rwose umwitayeho ariko kenshi ukamwereka icyizere ko muri hafi umubaye hafi ikindi umwana kumubwira uburwayi bushobora kumuridinga kumuyobora kuba yabura ubuzima ni ukuvuga ngo biba byiza iyo ari umubyeyi ubashije kubikora agafashwa kumenya uburyo abivuga ikindi kumenya imyaka y'umwana twabivuze kare uburyo tubwira umwana ni byiza ko tumenya imyaka afite tukamenya ubwonko bwe icyo bwabasha kwakira ikindi gufasha umuryango kwa muganga twa mu bihugu abagira imana zo kwa muri Canada aba hari ubufasha udashoboye no kubivuga aba hari ubufasha kwa muganga abantu babasha kumenya n'uburyo bisobanura umwana nawe akwiriye kubwiza ukuri idafite iminsi mike yo kubaho nawe aba akwiriye kumubwira kugira ngo amenye twabivuzeho ubushize abana bari muri izi situation bakenera inshuti zabo cyane bakenera inshuti zabo cyane ni ukuvuga ngo kwereka amarangamutima umwana nta kintu rwose ikindi kubwira umwana ko urupfu ntago rubabazi nimba yize navuga kuri icyo kintu abantu benshi batinya gupfa bazi ko urupfu ni rwo rubabazi urupfu si rwo rubabazi umubabaro urugendo umuntu acamo apfa ni rwo rubabazi ariko uwo munsi wa nyuma umwuka guheramo si byo bibabazi usanga ubwo babwisha abantu bafite ati nimpfa bizaba bimeze gute sinzagira shock nzababara ahantu nzagenda kenshi nanjye iyo bari kwa muganga iyo babona ko umuntu ari kurangiza urugendo hari n'imiti bagenda bamu ku masaha kugira pen umubiri umubabaro aze gupfa atanumva donc umubabaro atawumva hano bafite uburyo babyoroshya bakaba bafasha abantu nabo bavukana kubabwiza ukuri kubabwira icyo umwana arwaye kuko hariho n'imiso n'abana ugasanga umwana ku ishuri uri afite ubavukana urwaye ugasanga umwana n'amashuri biramunaniye isoni agahinda ese nanjye iki kintu uwo tuvukana rwawe nanjye kizantwara ugasanga habayemo ubwoba bwinshi ni ukwitonda rero iyo dutekereza kubura umwana hashobora kubaho kugira kuba umuntu umwana si umwana gusa wavutse n'umwana ukiri mu nda hari umuntu aza kubwira ati nabuze umwana nari maze ibyumweru bibiri ntwite ugasanga oya ibyo nta kibazo uzi njyewe nari maze amezi atanu nta gukompara niyo yaba yari amaze umunsi umwe cyangwa ibiri byose ni agahinda umubyeyi agumana udashobora kugira gukompara hari ibindi bigoye nk'umwana wavutse atuzuye ababyeyi bagomba kumubona n'amaso mbere yo kumusezera abari muri kondisiyo umwana atarabaforme neza hariho isura bagumana ishobora kubatera ubwoba ibyo bintu byose mu gihe ufasha ababyeyi ugomba kubimenya kugira ngo donc ubiteho ikindi wenda nko mu bakuze ni ukumenya hari ukumva bari bonyine hari ukumva yuko hari ibyo nari mfite kuba nakorera umuryango kumva ko bageze mu minsi ya nyuma nibaza ko twabivuzeho ubushize ntabwo mbigumamo reka nihutishe kugira ngo tugere donc kwita ku muntu ya parti nababwiye ibanziriza iya nyuma iyo wita ku muntu ugiye kubura ubuzima ntabwo ari ngombwa ko utekereza gukuraho umubabaro kumva ko uyu mubabaro afite awukuraho umutwaro ahubwo ni gute mufasha kwakira ko bino bihe biri mubabaro utoroshye ariko ni gute twagendana nawe nuko tutakumva nkawe ariko ni gute twagendana nawe ni byiza ko twubaha umuntu ni byiza ko tumwizera ni byiza yuko tumwereka ibyiringiro iyo bavuze bati uyu muntu bamubariye iminsi ya nyuma usanga dufite ukuntu dutangira kongera kumubona nk'umuntu utakiriho nk'umuntu utagifite agaciro hari n'uburyo indirekitoma tubikora mu muco wacu ugasanga nk'abamama abapapa cyangwa se bageze mu zabukuru ugasanga dufite uburyo tubicaza ahantu babo dufite uburyo tubereka nk'aho ubuzima bwararangiye n'uburyo tubavugisha tukabavugisha nk'aho ntacyo gishoboye ni ukuri ni byiza
yagusura inda akakubwira ati ndifuza gukora iki kintu oya uyicara hamwe nta c'est comme si ntacyo gishoboye ni byiza ko tubareka tubireka ko dignity twavuze ubushize uracyari umujene ni ufite imyaka 60 uzafufite imyaka 100 ari kurashaje ni ufite imyaka 15 uzafufite imyaka 16 ari kuvuga ngo ni byiza ko umuntu wese tumureba na gaciro tukamureba tukamwubaha uko amezi yaba arwari ku gitanda ubuzima buri kurangira yaba gihagaze icyubahiro kiba gikwiriye kuba gihari ikindi tugomba kuvugisha ukuri ntabwo dukwiye kuvuga ngo uyu muntu katumubarira iminsi nubwo dokiteri avuga ati amezi atatu ntabwo ukwiriye kumureba nk'aho iminsi ye yarangiye rwose we byararangiye ariko uyu muntu uko atinze ariko utabivuga ariko kwitotomba kurambirwa kwacu bikamwereka nk'aho aba bantu barandambiwe wenda ayanga ni nk'amategeko icumi bavuga ngo yo kwita ku muntu uri kurangiza ubuzima ntabwo mbivugaho umuntu uzajya kureba video ashobora kugira pause cyangwa se akareba amaslide makaye abaha murage mukabijyamo ikindi ibintu bikwiye kuvugwaho twabivuzeho kwakira ikigiye kuba birashoboka ko umuntu wanjye namubura no kubafasha gutangira kurekura ntabwo byoroshye ariko uyu muntu mu minsi mike ntabwo tuzaba tumubona ikwizera kugira imbaraga abantu benshi muri two muco wacu bafite kwizera gutandukanye bafite ibyo bizera bitandukanye ari umuntu mwavuze ati ntushobora kuba muri isi udafite ikintu wizera kwizera kuri mu bintu bidufasha kwizera ko nubwo nzaca muri ubuzima bukarangira hari ubundi buzima nzaruhuka nzabona ubundi mubiri mushyashya ni ukuvuga ngo kadukomeze abari mu madini kuba mwagira umuyobozi akaba yaza kubasengera kubabwira ijambo nabyo ni ibintu bifite akamaro ikindi mugihe musuye umuntu uri mu minsi ye ya nyuma harimo kumusengera hari abantu usanga bari kwigisha cyane abari aho hantu ukeneye kubwirwa n'uwo muntu uri mu minsi ye ya nyuma kabone nubwo yaba kumva kwe twaza kwivuga kuri pati ya nyuma iyo umuntu ari mu gupfa hari ibintu agenda atakaza harimo no kumva nubwo kumva kuba kuri gutakara ariko burya presence ni ikintu gifite imbaraga ni byiza ko tubwira cyane uri mu mubabaro uri guca muri ya transition yo gupfa kuruta baje gusura cyangwa gusezera dufite ukuntu no mu bihe by'amafinerayi iwacu umupadiri cyangwa se umupasiteri cyangwa se uri kubwiriza usanga ameze nk'aho ari kubwira cyane abandi bantu atari umuryango cyangwa se atari kuvuga kuri uwo nyakwigendera ni byiza ko tumenya neza ese hano hantu turi tuje kubwira uyu muntu uri kurangiza urugendo cyangwa tuje kubwira abandi bantu kuko abandi bantu ushobora gutangira kubabwira ugasanga n'ubwo urabisha umutima ubavuyemo ariko amagambo yo kubwira umuntu uri kurangiza ubuzima n'amagambo yo guhumuriza n'amagambo yo gukomeza hari abantu ujya mu biriye ugasanga bari kuvuga cyangwa se bagiye gusura umuntu uri kurangiza ubuzima nukavuga ibyaha byawe uzarimbuka ni ukuri ayo ntabwo ariyo magambo dukwiriye kujya kubwira umuntu uri kurangiza ubuzima ushobora kumuha umwanya uyu muntu aba akeneye umwanya wo kuba yagira icyo avuga nibyo ko ikintu kivuna abantu bari kurangiza ubuzima iyo bafite ibyo bicuza cyangwa bafite ibyo batabwiye abantu bakundaga birabavuna rero kenshi dutinya kubabaza kuko tuba tuzi ko turi bubababaze ariko ndababwiza ukuri niba hari umuntu wa mbere wifuza gukominika ikiri ku mutima ni umuntu uri kubona iherezo rye imbere rero ntugatinye kumubaza twabivuzeho ubushize ntabwo mbisubiramo wazajya muri video twafashe ubushize ni ukuvuga ngo umuntu uri kurangiza ubuzima guhakana ko hari andi mahirwe birashoboka hari uwo rwose ibaho ibimenyetso byose akavuga ati nzakomeza kurwana ariko mbibutse ko nubwo nabona ukundi kwezi undi mwaka ukurikiye n'ubundi nzagenda urupfu ni ikintu twakwibagirwa cyangwa se twakura mu buzima kigomba kubaho ni ukuvuga ngo ikindi umunyabwenge cyangwa se umuhanga mu bijyanye no kubura yewe ni umuntu uri mu kurangiza urugendo hari umuntu nkomeza mitinga ariko akagira ndimo ndareba uwo ari we nta kibazo kirango ya mutinzi ok
kuko namumyutinzeho namumyutinze ariko sinzi impamvu akomeza agira ikindi kintu nta kibazo ushaka kubaza umuntu ese ufite ubwoba urumva ufite ubwoba wumva umerewe gute ese kuba muri uyu mwanya wawe bimeze gute usemo umuntu mwatubwiye ko mufite umumama ari muri palliative care kwa muganga handi bashyira abantu basigaje iminsi ya nyuma ushaka kumubaza se wumva ufite ubwoba ese ko ibintu tubona bitazava ubitekereza ute muri wowe umeze ute niki twagufasha niki wifuza nihe mihango wumva twakubaha ibintu nk'ibyo ngibyo ikindi kintu ibi ntabwo ndi bubivugeho cyane ikindi ni uko kubura umuntu wacu biradukomeza bishobora gutuma dukura bishobora gutuma kominote izanwe cyangwa umuryango wegirana bishobora gutuma kandi bihindura imitekerereze yacu ko turi ubuzima twabivuzeho ubushize mbuze umuntu wanjye tukagira experience itugoye bituma ubutaha dukora neza kugira ngo twirinde cya kindi cyangwa se ukavuga uti uyu muntu namubuze yarifuza gukora iki kintu kankore neza nanjye nzagisohoza ikindi iyo umuntu ari mu minsi ya nyuma hari nubwo iminsi yo kumusura bayibuze nagize umuntu nanjye uri muri mu bitaro hamwe bashyira abantu bwa nyuma ugasanga no kwinjiramo ntabwo babyemera rwose ugize amahirwe ariko ndibuka numvise muri jye nkurikije ibimenyetso byose uyu muntu nta n'ibyumweru birasigaje cyangwa ukwezi ndafata imodoka ndavuga reka ngende kumusezera kugira ninjiremo byarangoye ariko ninjiyemo numvise iyi ni shansi yanjye kandi koko naramusezeye byaramfashe igihe yarangije ubuzima bwe numva ko nafashe umwanya wanjye wo kumusezera biranyorohera rero ni byiza ko tumenye ibyo bintu byose umuntu ari mu isi ya nyuma iminsi barayigabanya ubonye umuvandimwe w'umusura akoresha uwo mwanya neza ikindi ari amagambo tuba dukwiriye kwirinda tukavuga uti tuzasubira ejo ejo hari ubwo bitashoboka rero ni byiza ko twitonda mu byo dukwiriye kuvuga cyangwa se ugasanga abantu bakoresha ijambo adusenga uzakire ese atabashije gukira hari nk'umumama yabuze abana babiri cyangwa batatu kubera uburwayi bari bafite kandi bose bavukanye ariko bose akababura n'abadokteri bamuteguje ariko abakuru b'amadini bakavuga ngo bazakira bazakira wa mbere bakamwemeza neza ko bazakira kandi abaganga bamubwiye bati rwose ntibikunda umwana bikarangira wa kabiri bamubwira wa gatatu nta nubwo yasubiye no kwinjira mu idini yabagamo kuko yavuze ati bano bantu barabeshya imana ni mbi rero hari amagambo bakwiye gukoresha ubona ko umuntu ari mu iherezo rye nzakubonesha oya ushaka kumubwira uti nkwifurije ijoro ryiza nkwifurije kuruhuka neza ndagiye ariko ntukoresha amagambo nzakubwira amagambo nawe ushaka gutuma utabasha kwakira imbere ko ushobora gutuma avuga ati ko namubwiye ko nzamubona ejo iyo nsubira inyuma nkararana nawe iyo nsubira inyuma nkagumana nawe ni byiza ko twitondera amagambo tuba dukwiriye kuvuga kwita ku muntu rero nawe uri urwaje twavuze ku muntu uri guca mu bihe byo kuba yabura ubuzima hari n'umwitaho uriya muntu umwitaho nawe aba akeneye hari ubwo imbaraga ziramushirana ni byiza ko umenya uti imbaraga zanjye nizi ese mfite ubushobozi bwo kumukarabya ese mfite ubushobozi bwo kumugaburira ese mfite ubushobozi bwo kumubona atabasha no kumira ikintu na kimwe wakumva izo mbaraga utazifite ukavuga uti ni nde kanaka wabifasha muri bino bintu kampamagara umuntu wamba hafi cyangwa se ugasanga wenda nk'umumama ari kubona umwana w'ubuzima w'umushiramu ati simfite n'amaboko yo ku namuterura ariko ndumva imbaraga zanshizemo ugahamagara sista inshuti ngwino umfashe dore ni byiza kumenya imbaraga zanjye nizi intege nke zanjye nizi nk'umuntu uhita kwita ku muntu uri ku iherezo ry'ubuzima bwe ikindi ukamenya niki kigutera imbaraga zo kwita kuri uwo muntu niba ubona ko udafite umutima wo kubikora nuko ntuzabikore kuko ushobora gusanga ari we bikumereye nabi ari n'uwo uri kwitaho bitamereye neza ikindi ugomba gutekereza ko hari icyo bita burnout kuba waruha cyane hariho ibaze nk'umuntu urwaza nk'umuntu umwaka imyaka ibiri itatu arwaye umwitaho umunsi ku wundi bishobora gutuma urwara mu mubiri
mu maranga mutima ndetse no mu bugingo ukumva umerewe nabi bikabyara kuri ginga kuri heart attack bikabya gutera nawe indwara haro ubushakashatsi bwinshi bwagaragaje ko abantu benshi surtout nko mu makuple babura abantu babo babarwaje igihe nabo bamara kubabura nabo bagahita bongera bakarwara kuko stress ni kintu wandi ni topic twigeze kwivuga twazavuga ubutaha stress ni kintu gishobora gutera indwara yo mu mubiri ndetse n'indwara yo mu mutwe n'indwara yo mu mugingo stress si ikintu kiza isunika no ku rupfu hariho ubushakashatsi bwagaragaje ko stress idahagaze ikomeje ishobora gutera kanseri mu gihe kitarenze n'amezi atatu ikaza uko nyine kandi aniyo wari kugira kubera stress ni byiza rero ko tubona umuntu urwaje umuntu igihe kinini please wamutekera ibyo kurya wamukorera ikintu wamuha amafaranga akaba yajya gukora massage cyangwa akishyura facture zimurembeje ntitukite ku bantu kuko babuze abantu gusa ahubwo tujye tubafasha banagihari ikindi bino twabivuzeho ni byiza ko tumenya ko limite zacu nayo zishobora kutiridinga no kuri stroke ugashanga umuntu aragiye ari ku isi hasi kubera umunaniro cyane bino bihugu tubaho twenyine ni byiza ko uvugana n'umuganga wawe ushobora kuba udafite abavandimwe hafi ariko bakaba bakohereza n'umuntu wo gufasha umuganga uza gufasha rimwe mu cyumweru ni byiza ko hari ibindi bintu abantu babonye mu cyacu tugira kubera ko abavandimwe bacu bari kwa muganga ukumva ko ntabwo bamugaburira neza kuko buti ngomba kujya kwa muganga buri munsi ntwaye ibiryo ni byiza ko twumva ko nibyo ni byiza ariko tugomba no kwizera ko abantu bari kumwitaho tukumva ko barabibona urwaye ashonje nta kintu kiri muri estomaye nukuri umuganga arabibona pe ntabwo yabyirengagiza ikindi naho urugero nk'umuntu uri mu minsi ya nyuma nko muri kote y'abantu barwaye kanseri bari muri palliative care iminsi ya nyuma buriya banavuga ko ibintu byose umugaburira ntacyo bimarira umubiri we biba biri kugaburira kanseri ahubwo ni ukuvuga ngo nubwo yarya atarya nta kinini yari ya minsi ya nyuma nta kintu na kimwe kinini bihindura itinjije mu mubiri cyose kigaburira kanseri niyo mpamvu usanga bagira n'ahantu imiti bagahagarika iyo twumvise chimiotherapy bakavuga bati ntibigikora twahagaritse burundu nta cyakorwa impamvu babivuga ntabwo ari ukwanga umuntu wawe cyangwa se kumushinyagurira ni ukubera yuko babashaka kwerekana yuko babashaka muri terme medicale ko ibi bintu turi kumuha aya maraso turi kumutera hari undi muntu twayaha agakira ariko turi kuyaha ameze nk'aho ari kugaburira kanseri ntabwo ari kumugaburira ngo agaruke abe muzima ntacyo donc muri make nta kintu biri gukora niwo gushyira ikintu usohora hanze rero ni byiza ko twiga kumva abaganga no kubizera kandi nibyo rwose wakumva ko ari cyo bari gukora kitari cyiza nta kibazo ukintervene nawe iyo ubaze ibibazo ubona ko wita ku muntu wawe burya nta muntu ushobora gufata umuntu mu buryo butari bwiza uri umuyobozi w'umuntu cyane mu buryo bw'umwuka iyo mvuga umwuka ntabwo mvuga indimi na rimwe ni uburyo twita ku muntu umuyobozi wawe ni byiza kuba hafi mu marangamutima kumusengera kuba mwazana n'abantu bakamuririmbira ijwi rituje byose nta kibazo presence burya nicyo cy'umuntu aba akeneye cyane ikindi ku muntu urwaje agomba kumva ko kwiga kwakira kurema izindi relation cyangwa se abandi bantu kwakira abandi bantu mu buzima bamufasha kumenya neza ese ni capable yo gufata decision shobora kuba arwaje umuntu ariko ntari capable amadecision akomeye kuyakora aho rero nibyo tugiye kwinjiramo ni gute shaka umuntu wamfasha ni gute ndeba hasi ese niba ntazi gusoma testament aho urumva ko nkeneye uburyo umuntu wamfasha kuyisoma cyangwa kwandika nkaba namubwira kandi nyizeye n'abahamya bari hafi rero hari ibintu dukwiriye kumenya ni ukuvuga ngo tukagira kugira ngo bibashe kudufasha kwita ku muntu wacu bimugirira akamaro uri kurangiza urugendo natwe dusigaye bitugirire akamaro tugeze ku gice cya nyuma aricyo turangirizaho nicyo nashatse ko tunaganiraho cyane hano ndamera nk'aho ngenze gahoro gake kugira ngo abantu dushobore kubyumva mbabare nihuse cyane ariko byinshi navuze muri bino bintu ukurikiye video ubushize twagenze gahoro urebye neza wasanga ariko twagiye tubicamo rimwe na rimwe kandi hari parti wumva
yari interesa wenda ufite nko muri groupe ya ubamo nifuza kwiga kuri icyo kintu bose mwambira naza nkakibaganiriza mu buryo burambuye ariko tugerageze gukoresha umwanya dufite bavuga ngo ikintu cya mbere kumenya the awareness of your mortality kwakira ko umunsi kundi ko ushobora kuzapfa lindi umunsi nta ndwara mfite muri njyewe ariko nziko isegonda umwaka imyaka ishobora kuzava muri uyu mubiri icyo kintu iyo tubashe kucyakira niduhangane nacyo bidufashe n'umwitegura ubuzima ibi bintu ndabizi ukuri nkanjye byaramfashe gukunda ubuzima byamfashije gukurikira misiyo numva muri njyewe nifitemo kuko kenshi abantu usanga twicara mu buzima ukavuga uti ibi nzabikora abana nibagira imyaka 20 ibi nzabikora ningera muri retirement nzatangira gutembera hariho inshuti yanjye ikomeye twabuze umwaka ushize n'umuvandimwe yari yambwira ati sha ati ninkira nawe bari baramuhaye iminsi rwose yari afite kanseri terminal ariko ati ninkira ati hano umunsi wongeye kuvuga tuzatembera ati tuzagenda sha ariko nka njyewe ubwo yabivuga gutyo twaraganiraga kandi yari umuntu ufungutse ari ibi byose twaravuga nawe byose hambwe se nawe nihaba amakabaraga ntidutegereze ko ukira burundu twagenda rwose nta kibazo simpaka ko rwose akaba mubwira uti icara mu modoka tuzenguruke turebe indabo turebe inzu z'abakire tukagenda tukazira kandi natiriya rero nimara gukira iya rero tuzahindura niyo nzagura ariko urumva ngibura nubwo atakoraga binini ariko bimwe ugerageza kumuha ibiri muri ubwo bushobozi niba no gutembera kureba indabo lake aho yakundaga byose ntihagarika ubuzima kubera ko umuntu ararwamirewe nabi ahubwo ukabasha kumufasha bitewe n'uko amerewe muri icyo gihe ikindi kugerageza kumwumva twabivuzeho cyane ikindi kumenya neza ko nzapfa ni ukumenya ko nshobora gupfa anytime soon igihe icyo ari cyo cyose vuba vuba nubwo bitari vuhanga ariko bimfasha kubaho nk'umwanjye numva mfite buri wese afite impano muri we ufite umuhamagaro wakuzanye hano ku isi uyu muhamagaro uguma ugurumana muri wowe ariko benshi impamvu tutabikora nuko tubaho ubuzima tuzi ko dufite imyaka ihoraho tuzahora hano ariko iyo nzi ngo njyewe ndibuka iyi pandemi yitangira hari igihe nari naniwe cyane urumva kwigisha abana mu rugo gukora mfite ni organizasiyo nyaboye byari byinshi umva ko bigeza ni sente mu kazi ariko ngeze ndavuga nkunda abana banjye ariko mbere y'umwana wanjye hari umuhamagaro nahamagariwe nza kuri isi ntabwo naje kuri isi kubera abana banjye gusa naje kuri isi nka Lydia njyewe uwo muhamagaro ni munini cyane kurenza n'abana banjye n'uyu munsi ubuzima bwanjye bwarangira ariko nanezezwa nuko nibura nateye intambwe guhagarara muri uwo muhamagaro n'abana banjye nubwo uyu munsi bambura ariko bakwibuka ko mama wabo yakoze icyo yashoboye cyose gukora kugira ngo akore ibyo yarahamagariwe kandi n'icyo mbifuriza nabo kugira ngo bazagire imbaraga zo gukora icyo bahamagariwe uyu munsi nawe ibiganiro si ibiganiro byo kudutera ubwoba utangira utahuga mu rugo uvuga uti yaba we nta testament nanditse ejo bishobora kugenda nk'oya no kugira ngo twige no kunezerwa ubuzima iminsi yose ufite n'abawe ntituzagire umuntu ari mu isi yanyu mugende umubwire uti nde kugusaba imbabazi umuntu arimo amaserumu 1000 cyangwa arimo anasa oya twige dukunda turi hafi dukora ibyo dukwiriye gukora mu mwanya muto mu gihe gito nubwo ari pandemi turi kumwe kuri zoom nubwo ubuzima bugoye ariko urabona isura y'umwe ukabona undi ibaza abandi noneho badafite na zoom twige kureba igito tukinezerwe ubuzima ikindi iyo dutekereza ku iherezo ukuri kugomba kubaho ikindi never set the time nibyo twavuze bishobora ku uyu munsi ejo cyangwa mu myaka 100 ariko nta gihe runaka ikindi kutemera ko umuntu aba wenyine iyo umuntu abona ko iminsi yegereje ni byiza ko tumuba hafi cyane ikindi wowe niba utari umuganga ntugatange medical advice niba umuganga yamubwiye ati ibi ni byo ukwiriye gukora hari usanga murambabarira hari usanga iyo umuntu wacu arwaye twumva twakora ibintu byose si tunywa mu bihe bya kanseri kanseri ni ikintu
bitoroshye n'ukuri abantu barwaza abantu bafite cancer imana ibakomeze cyane kuriho kubona umuntu wawe agenda umunsi nkubona dokarangira umunsi kundi pakarangiye rero ni byiza yuko niba utari umuganga urinda kumuha inama z'ubuganga hari byo rwose ikindi twavuze ubushize muganga afite uburenganzira ku buzima bwawe ariko nawe ubufiteho ariko nanone twitonde ibyo tubwira abantu kwabwira umuntu utire ku muti utari umuganga aramutse agize ikibazo ikigaterwa n'uko wambwiye ngo areke umuti wazagira kwicuza utazabasha gukira niyo mpamvu ko dukwiriye kwitonda decision yose biba byiza nirubwite habayeho no kureka uwo muti ko ari wavuga ati ku bushake bwanjye ndawuretse cyangwa se ku bushake bwanjye ndawufashe ariko wirinde ikindi gukomeza ukwizera kugira ngo tubashe kubaha imbaraga nabyo ni ikintu cy'ingenzi niyo twabivuzeho ntabwo mbisubiramo ikindi gufasha umuntu uri kurangiza ubuzima ni ukumufasha naho ari umubabaro ukomeye n'ahari ibyago bigiye kubamo ese n'uwuhe mugisha twabona muri bino bintu ni ukuvuga ngo nubwo hari ibihe bisa n'ibigoye ariko hari icyizere kitarangira dushobora kubikuramo ni ukuvuga ngo hari abantu twagiye tubura ariko hariho sinye zabo cyangwa se ibintu byabo biturimo n'uyu munsi tugenda tubona tukabona ko twajya tugiriye umumaro nubwo nabuze umubyeyi ndi muto ariko ndahari mfite umugisha nanjye ndakomeje umuryango nuko tugenda dushaka icyiza twabona muri ibyo bintu ikindi gufasha abantu kurekura ibyo bicuza n'umubabaro wabo burya kimwe mu bintu gituma abantu bahangana kwanga kugenda ni ibyo bicuza muri bo ugasanga hari nk'abantu bafite amabanga akomeye batavuze hari nk'abantu wenda ugasanga abana n'uwo bubakanye umwana afite wenda si uw'umugabo ariko ntabyo yavuze cyangwa se wenda ugasanga umugabo yabyaye umwana hanze ntabyo yigeze avuga cyangwa se ugasanga hariho wenda amadeni cyangwa se ibintu yari afite atigeze avuga bene ibyo bintu bishobora kuvuna abantu ari famiye isigaye n'ugiye niyo mpamvu ibiganiro rwose bitomoye birakwiriye kugira ngo ufashe uwo muntu aruhuke neza ikindi kintu ni ukumenya yuko hariho obstacle nubwo tuvuga ibyo bintu byose tolerance y'umubabaro wo kumva ko umuntu ashobora gupfa ni tolerance twebwe tutarabiceho tudashobora kumenya uko ingana wowe ubwe niwe uzi uko bingana rero ni byiza ko twakira uburyo babasha kwivugira ikindi ni uko uwo muntu ashobora kuba afite imyizerere muri we ubwo ashobora guhindura n'ubwo wagira gute twese uburyo tubona ubuzima buratandukanye kandi ntawe utegeka ubuzima kubona nk'uko wo bibona hari umuntu umwe yavuze ikintu ati dushobora kuba tubona ibintu twembi n'amaso yacu ariko batubwiye ngo dusobanure uko tubibona twese dutanga igisobanuro gitandukanye nuko rero ubuzima bumeze ntabwo dutegeka abantu kumva ibintu nk'uko natwe dukwiriye ipatiri very very important none akavuga bati mu bikorwa dukwiriye uko dupanga ibikorwa by'umuntu uri kurangiza ubuzima uko tubategura so hariho ibikorwa completion of worldly affairs kubasha kumenya ese yari afite akazi ese mu kazi afite asiranse ese hari wenda amakonti ya savings afite ese hari ubutunzi yaba afite ibyo ni ibintu donc ese hari ibyo akeneye gukora ese ya sinyatire ikenewe ni ukuri bino bintu birakwiriye ko iteka mu buzima tugira umuntu uwo ari we wese ugira umuntu uguhagarariye umeze nk'aho yakureprezenta kugira ngo hariho experience imwe yambabaje ugasanga umuntu arabura ukwezi kumwe arangize ariko bafashe umunsi umwe baramuse mu kagare kugira ngo ajye muri banki abashe gutanga sinyatire ibyo bintu ni ibintu biri very painful tudakwiye kwemera niba bishoboka tubikore kare uba ufite umuntu waguhagararira kugira mu gihe udahari nubwo uri muri kino gihugu wenyine tugira inshuti tugahura n'abantu ni byiza ko twiga kubana n'abantu dushakishe utanahari n'iyo nshuti turabivugaho hariho mu mategeko abashobora kuguhagararira igihe icyo ari cyo cyose bakaba bagufasha ikindi hariho gufasha umuntu kurangiza
relasyon yarafitanye n'abantu nubwo ngiye gufasha umuntu mu kurangiza ubuzima bwe ibutikwa ku bintu byo kubategura nubwo ngo iyo dufasha gufasha abantu ma relasyon bari bafite ari giye bandusanga umuntu muri community mu muryango hari byo bari bamutegereje kandi arumva hari byo ntarangije gukora ese nagufasha kubisoza wenda Lydia mama Christine mwayoboraga iki kintu nibiki twamenye nibiza n'ubuzima niburangira niki tubashe kugufasha kino gikorwa watangiye tugikomeze ndabona abantu baguruka atugore wanje umugabo wanje yarafite foundation yarafite umuryango wagarariye ndashaka kubikomeza mu kumwubaha ndabona bene ibyo bintu bikwiye kuganirwaho ikindi gufasha umuntu gusobanukirwa igisobanuro cy'ubuzima ubuzima answa harimo kuvuka ukabaho ukarangiza ubuzima iryo ni ihame dashobora gukuraho ikiye twavuze neza ko kurangiza ubuzima tubitanyira tukivuka nabivuzeho ubushize iyo ukivuka mu nda ya mama wawe baragukata bakagutandukanya wa rwa urukondo n'urukondo baragukata bakagutandukanya iriya niyo nicyo kintu cya mbere butakaje cya mbere Nyarabaje mwese nisaru mu gifite amenye yavukanye sinibaza rwose. Icyo ni kikwereka ko tugenda turangira umunsi kuwundi. Bamwe muri twe hariho parti z'umubiri bakuyemo mu operation, hariho benshi sinibaza ko ufite umubiri udafite inkovu. Ibyo ni ibintu bigenda bikwereka ko tukivuka dutangira urugendo rwo kudutwara gutransitioninga cyangwa se gukomeza mu rupfu. Rero urupfu ni ikintu cyo tudashobora kwirinda. Abo kubitegura hakiri kare bidufasha kubaho neza iminsi tugira mu mugisha tukayitaho ikindi kintu kubafasha iri gufasha umuntu kurangiza ubuzima no kwikunda ashobora rwose arwamerewe nabi kwa muganga nawe usanga bavuga bati nicye kifuzo cya nyuma ufite tukigukorere haravuga bati wantwara kujya muri mole nkasezera haruvuga kuti wantwara muri hotel nkayireba harundi yavuze ati shaka kujya kuryama mu rugo bwa nyuma ndeba abana banje mbaseze so buri muntu wese yo kubaha iki umuntu akunda mu bihe umuntu ari kurangiza ubuzima ni byiza hari abandi bavuga ati kadufata amafoto en famille ari udashobora kubyemera kuko ashobora ati ko muri gufata ifoto buri ndarangi ari gushobora kugira ubwenge ukabikora mu buryo adatabitekereza kugira ngo iyo memoire basi muyigirire ariko ndabwiza ukuri kenshi abantu bari kurangiza ubuzima bakunda gukominika ngo twe nitwe tuba twifitemo ubwoba ariko barabyifuza ikindi ikindi wenda kugira iyi parti turaza kwigarukaho uburyo donc wita navuga spirituality n'uburyo tubona ubuzima twizera ko hari imbaraga ziri hejuru yacu when iyo hariho ubuzima bw'umwuka ibi rwose na naho burya bihuriye n'idini n'uburyo twizera imbaraga ziri hejuru yacu cyangwa nk'abanyamadini abakristu bafite twizera imana yesu abandi nabo bafite ibindi bizera ariko ni ukwizera imbaraga ziri hejuru yacu ubuzima bwo mu mwuka niyo turangije ubuzima niki kintu cyonyine dusigarana niyo mpamvu iyo utegura umuntu uri kurangiza ubuzima bwe ni byiza kumenya imyizerere ye hari abantu bakunda gusangasanga umuntu wenda ni umukatolika aho kubera ko uri umupantekote ugasanga uri kumusezera utangiye kuzana ibyo mu bapantekote ni byiza ko twubaha kwizera kwe n'uko abona ubuzima bw'umwuka akaba ariko niba twe tutanabizi tukamuzere kuko uko kwizera ko mu mwuka iyo umuntu ari kurangiza ubuzima nizo mbaraga zonyine aba yifitemo umubiri ntawuhari ndetse no muri sante mentale biri kudiclininga igenda irangira aribo iminsi yanyuma usanga banatubwenge icyo asigaranye n'umwuka rero ni byiza ko twubaha ukabona ubuzima bwe bwo mu mwuka akaba aribyo tubasha kumufashaho no kwizera ikindi bafite ubwoba bw'ibyo batazi ese gutabisa gute ese nimba ntagihari bizaba bimeze gute hari ubwoba twabivuzeho ubushize ikindi kutamenya igisobanuro ikindi gutakaza imbaraga zo kudakura amahoro n'abantu bene aba bantu urugendo rwabo barusoza bibagoye usanga n'abantu iminsi ya nyuma bafite amahane bavuga nabi bafite umutima mubi kubera ko hariho ibintu bafashe muri bo batarekuye ariko ndabwiza ukuri kurekura gufasha uwo muntu ugasanga ari umuntu yaratwenda nk'amakimbirane abo bavukana
cyangwa se umugore we cyangwa se abana be cyangwa umuryango iyo umufashije ukaba wamuzana ukambwira uti ndakwinginze uyu muntu ari mu buzima bwa nyuma iminsi ya nyuma kature uburyo tumufasha kurangiza aruhuke neza uwo muntu burya nubwo umufashije ariko abasigaye ufashije kurangiza mu mahoro niba baruhuka bakabasha gukora nyuma rero twita ku muntu urangiza ubuzima si we wenyine twitaho abasigaye tubafasha kubasha gukira ako gahinda ko kubura uwabo ikindi kumva ko batari umutwaro kuri twebwe ko bagirira donc urukundo kubitaho ikindi kumva ko badatawe n'ibintu tugomba kureba cyane hashobora kuba umujinya umujinya ni ikintu kiri gisanzwe ku muntu uzi ko ubuzima bwe ngiye kubura ibaze umuntu yari afite ibintu agomba gukora ataho umuntu twavize ubushize uri mu myaka 35 atangiye ubuzima akazi ibiki arambwira ati ejo ubuzima burarangiye hari inshuti yanjye bosi we ni umujene cyane afite amakompanyi umwana w'umunyafurika bamusangamo kanseri terminali ni deception idasanzwe cyane rero ni byiza ko tubakira ndetse n'ababitaho tukamenya hashobora kubamo confusion gucanganyikirwa ibi n'ibiki biri kubaho ayo si ni amarangamutima hariho rero tugeze mu byo bita ethical decisions ni nk'amadecision cyangwa se ke decision manange none ikinyarwanda kiranjyanye ni imyanzuro ariko ijyana n'amategeko abagomba gukorwa by'umuntu ari kurangiza ubuzima n'abasigaye nubwo ngo ikintu cya mbere principle of autonomy iki kintu ni ikintu kiri very important gikomeye cyane bivuzeho umuntu wese uri hagati muri kiganiro n'uzi agomba kugira umuntu umuhagarariye mu gihe ikintu kibaye ushobora gufata decision nk'iyo wakwifatiye ngo ni umuntu uha uburenganzira iyo ujye muri banki ufunguye nka konti investissement cyangwa se sinzi barakubwira se mu gihe utagihari aya mafaranga twayahandi ibyo ni ibintu twandika rero ni byiza kureba mu bantu uzi ukareba ukavuga uti nkungu wenda nkange nabwiye murumuna wanjye ndambwira ukuntu ukunda abana banjye mu gihe ntari rwose please ni wowe muntu nakumva ko waba nka mama wabo wa kabiri kuko mbona ko ari umuntu nizeye numva ko vraiment abana banjye abafite uburenganzira byagenda neza ni byiza ko rero ko ureba ahantu ashobora kuba n'umuryango aho inshuti yawe y'amagara haba hari n'inshuti zacu dufite yamabwira ko ubucuti dufitanye gutwaye nk'abavandimwe ntakuntu twajya gushyirana kuko mu bipapuro hari ikintu byibura umwana wanjye ari waba azi ko ari mu rugo waba ari wanjye azi ko ari mu rugo n'umwana umwe we yari kumbaza minsi ishize wo kuyivuga ngo uri sisita wa mama wanjye ngo mbwira abandi ba sisita bavukana ngo mbwira ngo numve ko bazi so urumva ni byiza ko principle of autonomy fata umuntu nk'aho yagira uburenganzira 100% ku buzima bwawe mu gihe udahari uwo muntu twese dukwiriye kumugira kutamufite turakurikira ndabereka uburyo bategeka bikurikirana kandi hari ugusanga bidafasha nk'abantu bafite abana ugasanga umuntu ufashe decision ntabwo yitaye ku nyungu z'abana cyangwa z'umuryango akoze ibintu kugira ngo yikunde aho duturuka twagiye tubona ugasanga imiryango abana abagore barabataye ntibabafashije ugasanga imiryango igiye mu manza ibyo bintu ubundi ntibyari bikwiriye kubaho ikindi kumenya ese ninde wazakira niba ari ubutunzi ufite cyangwa ibintu ninde wazaba responsable niba ufite abana 10 ushobora kuba iyo mfura yawe atari ubona ko yazaba responsable ariko utakoze iryo jambo bwa mbere bijya mu mategeko usanga ari we babanza kandi ugasanga si we azita ku basigaye wenda umwana wa gatatu cyangwa wa nyuma ni nawe responsable kurusha abandi rero ni byiza ko ndibuka nk'umuprofeseri waduhaye inyigisho yatubwiye ati ababyeyi banjye ni njye bahisemo gufata decision z'umuryango kandi ntabwo ari we w'imfura ati mbonye papa na mama bamaze kugera muri retirement ati hari sinye zanyeretse ati papa agatangira gutwara nkabona afashe umuhanda utari wo cyangwa se agiye muri direction itari yo niba bagenda muri gutya ugasanga agarutse gutya ati bene izo sinye zikwereka ko hari ibyo atangiye gutenda atakazi ntakibasha kubona neza
ariko simugira uti bambuye driver's license cyangwa se permis de conduire yahita avuga ati ubonye ko ngiye gupfa ikintu yahise akura yagiye ku muganga baramubwiye ati ndashaka kunkoreshereza papa wanjye test yo gutwara imodoka kandi koko muganga yaramuhamagaye amubwiye ati nkurikije imyaka ugezemo ugomba gusubiramo test kandi koko yari ikoze test ahita ayitsindwa ahita amwambura permis kumva umwana we ko yari afite ubwo burenganzira bwo gufata iyo decision yarakoze icyo kintu ariko ibaze nawe wahaye uburenganzira papa ntago akibasha gutwara ari mu modoka iramuhitanye ntago ari ibintu byiza no no mama we nawe ngo yarasigaye ajya aho muri restaurant ngo agahita atanga ngo bamara kurya ngo agahita akadonga nk'amadolari 1000 umuntu donc iyo ukaba ubuzima bwaramurangiranye muri wakajya nimwakire aya retirement mwakire ubuzima bwarangiye iyo kuri we yari sinye yuko nta gishoboye kwifatira decision harageze ko yinjira amufashe rero kwa kuba mwahaye ubwo burenganzira byaramufashije yatubwiye ati n'igihe ati n'abafashe bombi bari ati ndabatwara kuri maison de funerailles barahitamo uko bifuza serikia uko yabisa ibuye bashyira hejuru bagikomeye ari bazima rwose ati nk'iyo decision tuyikora ati nta myaka imwe yashize bose baratambutse ubuzima baragenda rero ntabwo ari ukuvuga ko uba wifurije umuntu wawe ikibi ahubwo ni ukubona ko ni realite y'ubuzima izabaho ahubwo twakwitegura gute rero nk'ahantu kugira umuntu uzita ku bintu waba wasize cyangwa se ufata ibyemezo biri very important nuvuga ngo twese dushake umuntu wamagararira agafata amadecision shake n'umuntu ugomba kwakira ibyanjye naba nasize akabigumana so iyo tuvuga ibyanjye si amafaranga gusa hari n'igihe nshobora kuvuga nti wenda nari mfite imodoka gusa wenda sinzi ntabwo navuga imodoka gusa ushobora gusanga wenda umuntu wenda yari afite kariyeri ituma ari imuhesha wenda nk'agaciro runaka avuga ati umwana wanjye cyangwa se umwuzukuru wanjye niwe azajya mpagararira muri iki kintu ikindi kugira imbabazi abo bantu ikindi tugomba kumva ko so nuvuga ngo iyo turi gutekereza bino mutekereze abajene n'abakuze abajene kuri bo baba bashaka kumva ko bakiri bato nizihe nyungu zo gukora ibi bintu kuki uri kumbwira ngo nshaka kumpagararira kuki ugomba kumusobanurira ariko kuri generasiyo y'abantu bakuze babumva ko amadecision y'uko mbaho uko ntangiza ubuzima bijye mu biganza by'umuganga wanjye nta kibazo ndamwizeye ariko abajene bashaka kumenya mbwira ABC mbwira kuki bigenda gutya ese ngiye hari ikintu nakwikorera mbere y'uko umuganga afata decision kuri njyewe ikindi hari ikintu bita euthanasia cyangwa se ntabwo iri jambo ntabwo ndizi mu kinyarwanda kuko nta n'icyo kintu tugifite mu rwanda iki kintu ni ikintu cyo gufasha umuntu kugira ngo apfe neza apfe atababaye cyane iki kintu mbere apfe atababaye cyane harimo uburyo buri bukoreshwa hariho uburyo iyo babona umuntu asigaje nk'iminsi mike ari burangize ubuzima ariko umuntu bagenda bamutera imiti kwa muganga buhoro ntiyumve umubabaro akazarangira n'iminsi ya nyuma iri kugera bakagenda bongera umuti amasaha make bakabirangira ntabwo ari umuti wo kumwica ni ukugira ngo umubabaro atawumva ko n'ubundi iherezo rye riba ryageze ariko noneho hakabaho noneho igice cy'uko umuntu ashobora kuvuga ati njyewe ndarwaye biri volontaire bikunze kubaho mu bantu barwaye indwara zo mu magufa hari indwara ibaho yo mu magufa amagufa akamera nk'aho acikaguritse indani mu mubiri umuntu ntazongere no gushora ikintu na kimwe ntabuje umeze ni nk'uko aba wicaye mu ntebe ariko umeze nk'ikise nta mbaraga sinzi iyo ndwara ukuntu yitwa wenda hariho umuntu yatubwira niba harimo abaganga iyo ndwara ikwambura kapasite y'ikintu cyose ntubuje amaboko ntacyo wumva donc imitsi yabo yose yo mu mubiri nta kintu kiba gikora bene bano bantu benshi mu bushakashatsi benshi bifuza kurangiza ubuzima bwabo mbere babyitaga ngo ni umuganga gufasha umuntu kwiyahura ubwe ariko ubu ntabwo ariko bikorwa rero iyo tuvuga euthanasia ni uburyo umuntu ashobora guha uburenganzira icya mbere ushobora kubihitamo wenyine kubihitamo ariko bifite amategeko mu rwanda iwacu ntabyo dufite
ariko hano hariho amategeko turabivuga imbere ruba murashaka guhitamo akavuga ati nyiriho wende ndibaza ni mama Christine twabivuganye nyiriho nkandika ariho abantu bakuza bakandi kiri kibona permit de conduire cy'icyemezo cyo gutwara ibinyabiziga bakubwiye bati ese uramutse upfuye wemekwa wazatanga zimwe mu ngingo za tuzi umuntu ukwiriye wakomeza kubaho iyo byemeye bene umuntu yapfuye bahita bamwirukankana bagakuramo ingingo zikiri nziza bakazaziha undi muntu ibintu rero ni ibintu ariko umuntu aba byifuza akabishyira muri testament ye akabivuga kare icyo gihe nubwo uri umuvandimwe we nubwo waba umufite uburenganzira ntacyo wabihinduraho ikinana akavuga ati nimisanga muri koma ubwiyunganye butagikora mbeshejweho na life support cyangwa se bya byuma bigufasha guhumeka njyewe hari igihe handi abaganga baza kuvuga bati ese uyu muntu tumucomore mutanze uburenganzira hari abantu babyandika kare muri testama yabo kavuga bati sinshaka ko famiye yange izangumana imyaka mu bitaro ncometse muzanshomore nta kibazo cyangwa se mukavuga ari umuntu kavuga ati mpaye uburenganzira uyu niwe azanshomora kandi azumve agize guiltiness mbaza kuhagaruka ahantu nyuma kandi mushakuza kumbaza ibibazo nta kibazo hari n'iri involontaire cyangwa se utabishakaga hano ubuhaye uburenganzira undi muntu kuba yabigukorera ndewe nijya nkavuga nti domina inisanga muri situation iyi nibazaho uburenganzira abaganga icyo bakwiriye gukora ijana ku ijana nk'aho ari njye ko ari njye nzaba ndi muri koma bavuga nta bwenge nkeneye nta muntu wa muntu twavuze imbere ari byo twavugaga donc ufite principle of autonomy ni byiza ko tugira uwo muntu mu buzima bwacu ikindi hariho nanone uburyo hariho nko mu bihugu bashobora kubiguha wowe bakaba ari wowe wirangiriza ubuzima bwawe wenda akavuga ati uyu muti umuntu niba umuha urarangiza ubuzima bwe bitewe ikondisiyo yarasabye uburenganzira baramuhaye bakaba bamuha akaba ari we ubyikorera akajya kwa muganga rwose kanavuga ati mu burenganzira nshaka ko bizabera mu rugo akajya mu rugo agasezera famiye ibintu rwose ni ibintu bibaho pe akiryamira mu cyumba agafata wa muti we bikarangira akavuga atani wo nashakaga ariko hariho requirement ntabwo ari ibintu umuntu wese apfa gusaba gutyo gusa ikindi passive ni igihe umuntu wenda ari kuri life support cyagiye acometse ibyuma bimufasha guhumeka no kubaho donc bakaba bafata icyemezo bati umuntu akiriho tugomba kumucomora muri Netherlands mu gihugu cya Netherlands nicyo gihugu ntabwo cyatangiye gutanga uburenganzira mu gihumbi magana cyenda mirongo icyenda na gatatu bwuzuye umuntu ufite nk'indwara idakira babwiye bati wenda ufite kanseri yo mu mutwe kandi ntizakira rwose zakurangiza mu gihe kitarenze n'amezi atatu bavuga ati kuki mfa n'urwaye mbabaye nkore ubuzima nezerwe iyo mitenyo yashimiye terapi nayo shaka nintangira kumva ko nta mbaraga ngifitemo ngasinye ngasaba formire wo muri kiriya gihugu rwose akayuzuza ati agafata na randeva akagenda kurangiza ubuzima bwe muri kiriya gihugu barabyemera ikindi bashobora kubyemera ku bantu nta traitement ihari hariho nk'abantu barwaye indwara itarigeze kubaho bigasaba ko bifata imyaka yo gushaka traitement bisaba amafaranga ama millions kugira ngo yemerwe ugasanga umuntu akavuga ati ntacyo nkimaze nkurikije ibi nta buzima bukindimo hakaba n'undi nubwo umuganga ashobora kuba abifitiye uburenganzira bwo kubwo urwo ruhushya ariko afite itegeko ry'uko agomba kugira undi muganga nawe bavugana kugira ngo bafate iyo desiziyo umuganga umwe ntashobora gufata iyo desiziyo igomba gufata n'abaganga barenze umwe ikindi nk'uko nabivuze mbere babyitaga kwiyahura bifashijwemo n'umuganga ariko uyu munsi barabihinduye babyita nk'umuntu yapfa abifashijwemo n'umuganga ariko ntabwo bakibyita kwiyahura noneho bakagira muri Canada ndavuga muri province ya Ontario cyane nuvuga ngo kuva muri ku myaka 18 kuzamura kuva muri 2016 babanza kureba ese umuntu mu mutwe ubuzima bwe burakomeye nta kibazo mental afite kuko muri Canada umuntu ufite ikibazo mental ntabwo bashobora kumwemerera guhitamo babyita ngo END turabigeraho ngo ni kumwemerera gupfa urupfu rusanzwe agapfa nk'uko bisanzwe turabigeramo ikindi ninde wamufasha muri ibyo bintu ese afite umuntu utanga uburenganzira
nukuvuga ngo bagomba kwitonda bakareba ko ese umuntu koko afite umubabaro fizike psikolojike utamwemera kubaho kuko yabaho nta mutu hari nta kizere cy'ubuzima nta kigishobora gukora ariko ni procedure ntago ari ibintu vraiment bapfa guha abantu bose iyo abaganga babyanze bakakwangira ko icyo kintu gikora akavuga ati uyu muntu nta burenganzira tumuhaye hariho n'amaorganization abantu bajyamo akaba yabaha ubwo burenganzira babwize ukuri ikiganiro ntago ngo ndi guha imbaraga ube wagenda uvuga uti mu ndangiro ya ntago ari ibyo ntago ni uko ari ibintu dukwiriye kumenya kuko ejo bundi hari igihe mu kazi tubyisangamo hano muri murage numvisha harimo aba counselors harimo abaganga hari igihe usanga uhura n'abantu benshi bafite izo besoin utumvishe ntuzikange ni ibintu bibaho pe ni ukuvuga ngo babyita hano muri Canada ngo ni gufasha umuntu kumuha umuti wo kumufasha gupfa urupfu ruri normal donc urupfu rwari rukwiriye kuba ariko bigaterwa n'uko ni nkaho nta buzima asigaranye ni nkaho nta kintu umubiri ukibashe gukora fata umuntu aryamye kwa muganga acometse mu mashini ubwenge ntibukora umutima ukora kubera imashini icometsemo umeze ufite umuntu bari gushyushya ariko warangiye n'ubundi icyo gihe bene uwo muntu iyo afite umuntu yasigiye uburenganzira uwo muntu ashobora kumusabira cyangwa yese byanditse cyangwa se n'abaganga bavuga bati uyu muntu ntabuzima agifitemo niki dushobora gukoramo ku buryo ubuzima bwe twamwemerera urupfu no kurukarangira ko abaganga nta burenganzira bifiteho wa muntu mu muryango wa undi ufite uburenganzira wasize cyangwa uko amategeko abikurikirana niwe ushobora kubikora ni uvuga ngo ntabwo byemerewe abana bato bari munsi y'imyaka 18 cyangwa abantu barwaye indwara zo mu mutwe ntabwo bashobora kubibemerera ikindi ese bishobora gukorerwa hehe kwa muganga cyangwa se mu nzu za zindi bita hospice care hari igihe haba hari amazu bafata yo kwita ku bantu bari kurangiza ubuzima nta muti ushobora kubavura no kubashyira ahantu bategereza kugira ngo ubuzima bwabo burangire ikindi igihe cyose bagomba kureba neza ko hari conscience isigaye mu muntu mbere y'uko decision ya nyuma igomba kubaho ibi ntabwo ari ibintu bakora mu isegonda imwe ni ibintu bitondewe ikindi hagomba kubaho abahamya byibura babiri hagomba kuba igitekerezo byibura by'abaganga babiri hagomba kubaho iminsi 10 yo gutegereza mbere y'uko icyo cyemezo gifatwa burundu ikindi aho wari urwariye niba ari palliative care cyangwa se muri hospice care kwa muganga cyangwa se muri za nzu babashyiramo bagomba kubimenya ikindi hagomba kuba consentment ari uwahaye uburenganzira cyangwa wowe niba ugifite ubushobozi bwo kuzitanga ugomba gutanga ubwo burenganzira bwuzuye ikindi ubuzima ni bwiza ariko kandi ubuzima hari level bugeraho bukarangira naho ari bwiza hari aho bugera bukarangira ikintu cyose kigira date expiration bibaho rwose ni ukuvuga ngo kandi tukamenya ko n'abakandimi bacu bafite agaciro ikindi hariho uburenganzira bw'umuntu ku giti cye ni uburenganzira bwanjye ariko si hari abo mbabaje basigaye nubwo mpisemo kino kintu kurangiza ubuzima bwa ese bizamera gute abandi basigaye ese abavandimwe banjye barabyakiriye byose ni ibintu byo kureba ikindi hariho abantu bavuga bati loss of my human dignity kavuga ati ntabwo nifuza gutakaza icyubahiro cyangwa se kindimo nuvuga ngo wenda kavuga ati ntabwo nyikunze reba ukuntu usigaye meze wenda ugasanga umuntu ntakibasha kwikarabya ntakibasha guhaguruka ibintu byose bikorerwaho akumva nta gaciro akifitemo mvuga ngo bino biri mu bintu bishobora gutuma umuntu asaba uburenganzira bw'uko ntacyo nyimaze ubuzima rwose fizike uburwayi nta n'icyo abaganga bakora rero nta kintu gihagije gisigaye ikindi abantu kwifuza urupfu ruri mu mahoro hari indwara zirangiza abantu nabi pe cyane nk'amakanseri umuntu neza uramureba iminsi ya nyuma nk'abantu bakora kwa muganga barabizi cyane neza ukaba bakweretse ifoto ye mbere ukavuga ati umuntu ntabwo nkimunsi ibyo nabyo biri mu bintu ushobora kutubona basaba uburenganzira bwo kuba basaba ko
babafasha kurangiza ubuzima bwabo mu mahoro. So ibi ni bimwe mu bintu ushobora gutuma abantu basaba euthanasia. So ntabwo ari ibintu bapfa gutanga, ariko biterwa na kondisiyo y'umuntu, ndetse na cya kintu twavuze cya testama aba yarakoze. Ikindi wenda bigiye mu by'amareligion, ntabwo ndi bubyinjiremo. Byose ni uburyo abantu babibona n'uko babitekereza, wenda twabidisikitaho nyuma. Ndikwihuta kugira ngo ndangize. Ikindi ibitekerezo byo kwibaza mbere yo gufata decision mu kureba agaciro k'ubuzima, ese bumeze gute, ese hari icyizere cy'ejo, ikindi ese hari uburyo nakura uyu mubabaro, hari uburyo nawugabanya, ese hari ubundi burenganzira nabona. Ikindi uburyo umuntu amejoringa cyangwa se apima ubuzima bwe, ni umuntu ku giti kibibona, twe nta burenganzira dufite. Niyo mpamvu rero ni byiza ko tugira, nk'uko nabivuze, n'abantu b'uburenganzira tuganiriza kare. Noneho hakabaho n'ikintu, iyo usabye uburenganzira bwo gukora iki kintu, hari icyo bita do not resuscitate. Iyo usabye uburenganzira hariho consentment cyangwa se icyemezo usinya, ukavuga uti nimumara wenda bamara kumuha umuti nagira umuntu ngarura, babireke birangire. Icyo gihe wamaze kugisinya, bamaze kuguha umuti ntibashobora kugarura, donc biba byarangiye. Ikindi ibintu babyita ngo allow natural death, cyangwa se kwemerera urupfu ruri natirere. Ndabaha urugero, umuntu uri kuri life support, ntabwo ndi umuganga, ndagerageza gushyiraho ubumenyi bukeya mfite. Umuntu uri kuri life support, hariho abantu nta buzima asigaranye, donc muri we ubwonko ntibugikora. Ingingo z'aya maorgani cyangwa se za ngingo z'ingenzi zidufasha gukoresha umubiri zose ntizigikora, no kugasanga nyinyaga bamfasha maze naho uwo muntu abavandimwe bavuga ngo turacyamushaka muturekere umuntu, ariko mu by'ukuri abavandimwe ni bo bifitiye umumaro uwo muntu, akintu biri kumumarira. Kandi ugasanga wenda n'uwo muntu iyo pozisiyo arimo, none se aragwa muri iyo pozisiyo umwaka imyaka ibiri, wenda ushobora gusanga ari no mu mubabaro twe ko tudashobora kubona, ari aho wenda ari muri koma, ugasanga twebwe icyo tugira ni nka comfort cyangwa se twebwe ko ndacyamubona, ndamubona n'amaso biri kunkosora ariko ntacyo bimumariye. Rero ibyo bintu iyo nk'uwo muntu yahisemo ati mundeke ndangize ubuzima mu buryo bworoshye, mu by'ukuri wa muntu baha uburenganzira, utanga uburenganzira akavuga ati nta kibazo mucobora, abaganga bamusabye ntabwo aba mwishe. Iri jambo kenshi abantu benshi babwiye ati tumucomore, benshi bumva yoni ntabwo uburenganzira ndaba mwishe, ntabwo ubu mwishe, ariho kubera ko wenda n'imashini imufashe. Iyo mashini itamufashe ntabwo ahari, iyo mashini imurekuye agakomeza kubaho arabaho koko, ariko niba kuko iyo mashini imurekuye ntabaho, ntabwo ari umwishe ko n'ubundi ntabwo yarabeshejweho n'umubiri we usanzwe. So ni ukuvuga ngo hano ni ahantu hagoye gato, ndari ibibazo naza kugerageza gusubiza cyangwa tukanungurana ibitekerezo. Ariko hano habaho n'ibintu nk'iyo bahagaritse amatreatment, hari abantu babwira ati nta wundi muti, birarangiye nta gisigaye, bishobora kwitera kwiba gukabije. Hari abantu usanga aba bonyine muri bino bihugu, mwarumvishe ari umuntu muri kino gihugu unapfa mu nzu ntibabimenye ko nta muvandimwe afite, nta muntu, ugasanga ari wenyine. Ugasanga umuntu wenda nta nubwo agishaka kurya, ubuzima byarangiye, cyangwa se n'umubiri nta nubwo ukibasha kurya. Hari abantu barwara n'amazi ntabashe gutambuka, ntabwo ari ibintu byoroshye, bene aba mushobora gusanga basabye ubu burenganzira. Hano tugaruke wenda kwandika testama, hagomba nk'uko twavuze mbere, SDM hagomba kubaho mu gihe utabashe kwiyandikira siyansi yo gufata gukora icyo kintu, ni byiza ko hagomba kuba hari umuntu ukwiriye kugikora, cyangwa se akaba umuntu mu mategeko wahaye uburenganzira bwo kugikora. Burya buri famiye bundi birakwiriye ko buri famiye igira icyo bita umunyamategeko uyihagarariye. Ibi bintu birakwiriye, ndazi ko ntabwo ari ibintu tumenyereye cyane iwacu, ariko birakwiriye kandi birafasha. Ibintu wanditse umunsi mbwa ngo nibyo bizahoraho. Testament ni ikintu ushobora kugerageza kwifungura mu irebe gato, i-link ndashobora kuyishyira muri chat. Andi gukora presentation, mbabarire ntabwo kandi ko nshobora kugira copy. Okay, kandi ndareba uburyo nyishyira muri chat.
So kuri hariho Trillium nk'abantu ba muri Ontario kenshi barayizi ifasha kubijyanye na n'ubufasha imiti bya santé ndaza kwifungura mbere ke nayifunguye kuri Google bafite donc nubwo udafite aba ba lawyer urashobora kuzuza ukabiboherereza kandi ufite uburenganzira bwo kugenda wongera mu information cyangwa ukazikuramo rero bino bintu ni ibintu bifasha cyane sota kibashe kwifatira decision cyangwa ari n'umuntu wahaye uburenganzira bwo gufatira decision mbakisi niyo nabyurugero nk'ubu tuvuge twe hano mu nzu dufite abana nta muntu twahaye uburenganzira dufite wenda babo tuvukana dufite famiye hano ariko nitwahaye uburenganzira tugize ibyago tugapfa ntabwo amategeko ujya kubabwira uti oh nyuma uyu muntu amategeko akora akurikiza amategeko uko ameze ntabwo urashaka kuza avuga ati ni njye uri hafi y'abana mu bami ntabwo bigenda gutyo kugira ngo twivite ibintu byose amasiprize ya nyuma yatera trauma mu miryango yacu ni byiza ko tugerageza kugenda dusiga ibintu niba utarakora ni testama basi ujye ufata agenda ahantu basi wandike ugashyira n'ahantu uvuga uti amakuru yanjye yagize ikiba muzarebemo hariya ni ukuri byiza ko tuzajya twandika tugire iki kintu kuko gifite akamaro cyane hariho nk'abantu wasanga bafite nk'ama savings bafite ayo ma investment account ariko nta muntu babishyizeho banki ikabyigumana ko nta n'umwe afite uburenganzira ugasanga umuntu afite umutungo ahantu nta n'umwe yabibwiye cyangwa se ugasanga hari ikintu yari akeneye ko abantu bamenya twabivuze kare ibindi uzabimenya hari n'ibyo ushobora kuvuga uti abyo nzavuga ariko ndashaka igihe nzaba ntagihari kanaka azabivugira yadukunda kubona mu miryango ugasanga umuntu ubuzima burarangiye mu gitondo umuntu yaraje azanye ibipapuro ati ngibi ibintu famiye yose o ntitwari tuzi ko afite iki ntitwari tuzi ko afite umwana muri amerika ariko byose umuntu byibura afite umuntu yari yarabibwiye ndahari byose nubwo ari shock ariko birazwi ikindi ni byiza rwose ko tugira living yanditse cyangwa se testament mu rwanda mu byabaga umurage nubwo umurage uhita uvuga cyane amafaranga n'ubutunzi ariko byose ni bya bindi nguye muri akisida nahoze mbwira umuntu umwe karenta urugero rw'uriya mukinnyi ukomeye wapfuye witwa Kobe mu masezerano yakoze muri testament ye yari yavuze ko atifuza ko n'umugore we n'abana bose bazigira aba mu ndege bari kumwe bose kuko yari azi ko ahora mu ndege buri munsi kandi indege uyinjiyemo twese dutangira gusenga aho kugira ngo rero rwose bazapfire icyarimwe byibura umwe azasigara kandi mwarabonye uko byagenze nuko byagenze rero hari umuntu wavuga ngo warabyiteguriye oya ubuzima no kwitegura ntaho ntabwo turi nibaza n'ibyuma bigiye biva umugesi bikarangira n'ibitare tujya tubona yuko isi tujya tureba abiga geografi uko isi yari ifomye kera igenda itandukana ihinduka nta kintu ku isi kitarangira niyo mpamvu tugomba kwitegura ikindi buri testament igomba kugira ikintu kiri positive kandi ni ukuvuga ngo ugomba gusobanura muri testament uburyo wifuza ko bagufata mu gihe uri muri situation iri dangereux cyangwa se situation yatwara nk'ubuzima bwawe nk'ubu ngubu wenda baravuze bati kanaka nk'uyu munsi ukurikiye kuri kirunga muri Congo cyarutse wari uzi ko umwana wari gukora nko muri Congo urumva uri muri situation hari ubwo yapfa ariko kuko muri testament bafite umuntu yahaye uburenganzira yiburi tuvuga uti hari amategeko yampaye y'ibyo yifuza ko byakorwa muri testament ushobora kwandika n'uburyo wifuza wakorerwa umuhango wawe wa nyuma ushobora kwandika n'abo wifuza yewe baba no mwari n'abantu bavuga bati ngiye bafinira yanjye nshaka ko abantu batarenze 50 nta bantu 500 nshaka abantu nibo nshaka umunsi wanjye wa nyuma bazaba hano nshaka ko bizagenda gutya nshaka ko muzasezera gutya umwana wanjye ari kumbwira ati umwana bigana nyirakuru yitabye imana ngo yari yarasabye ngo we bazabwire bimwe byo kumutwika ngo hanyuma abana abuzukuru bose ngo bandike amagambo meza bayamushyira ngo bayamutwikane urumva ni ikintu yasabye yasize yanditse birubahwa ni uburenganzira bwe ntabwo waza uvuge ngo ibyo ni ibiki ngo nabyandika ngo n'ubundi ko wagiye kubitwika muri testament wandika uwo ugiye kuyiha ikindi ugomba kwandika abahamya bagomba kuba bahari igihe umuntu afite uburenganzira bwo kuguhagararira donc ndazi ko benshi nta miryango myinshi
abantu benshi ariko ibintu ni ibintu dukuriye gutekerezaho cyane cyane niba no muri Sikria udafite abantu wizeye bagufasha ibi bintu uyu munsi babandi bose ubona utizeye baganye ushyira imbaraga zo gushaka abantu uko wakwizera bagufasha ikindi niyo mpamvu imiryango nk'iyi tugira umurage Beyond the veil ntabwo turi hamwe kugira ngo juste dukorane iby'amategeko n'ibiki byose oya tugomba kuba umuryango tugomba kuba umuryango tuba mu bihugu twatakaje abantu benshi inshuti zigomba kuba umuryango abantu bacu ba hafi bakaba umuryango mbere yuko nkomeza reka mfungure kamfungure wenda iyi website yo muri Trillium babare gatoya reka nyifungure wenda kugira ngo murebe baita power of attorneys nubwo ngo ni nka ushobora no kugempima ukabyuzuza singomba kuzuza ibintu byose ushyiramo ibyo ushoboye wumva biri hafi kandi ufite na gihamya y'abantu ushobora kwizera washyiraho ntabwo ndi bugende mfungura cyane hose murabona yuko nibaza kwenda buri province ushobora gusanga ifiti yayo ariko kenshi ureba ya medical health cyangwa se sinavuga ngo ukimana yanjye ya bamwe bita ku buzima bwawe bagufasha kwishyura imiti n'ibindi bo muri province yawe website yabo kenshi bifite bino bintu cyangwa se ufite ubushobozi buriya hari abantu usanga abantu bishyura nka kumwe tugira amasiransi vi ugasanga ubishyura nk'amadorari 10 buri kwezi rero ugasanga abantu bantu nibo wabdatinga bene abantu ikintu kibaye barintervena muri famiye ikintu cyose donc baba hari babita donc n'umuriro w'umuryango wawe murakorana so ntabwo mbijyamo cyane ariko urabona yuko bagenda sorry gatoya bagwa detail bakagusobanurira donc rana iby'umutungo guhitamo ukubera umu attorney urumva ni service Ontario itanga nawe yandi ma province wenda babishaka ikindi ndavuga specific makuri Ontario kuko abantu biganiza benshi ni muri Ontario ikindi ushobora guhitamo umu attorney umwe cyangwa se batandukanye baguhagararira donc ushobora guhitamo harimo ibintu byinshi amategeko igihe ushaka ko bitangirira iyo dosiye ufungura igihe ushaka ko itangira kuba officiel kuva uwo munsi signature yawe y'abahamya ndagenda nihuta wenda ndeba mbwira donc byose bagenda babisobanura bakabisobanura murabibona byose nubwo iri mu cyongereza ushobora guhindura mu gifaransa nkuko nabivuze udashoboye kubyumva niyo mpamvu dukwiriye abantu baduhagararira bashobora kudufasha kuturepresenta niyo kidahari kuko nk'ibi nagiye mbona hano maze kugira experience y'abantu batatu bari mu minsi abaganga bari kuvuga bati tubacomore byarangiye sibyo ugasanga kubera ko tutumva langage medicale ariko twina tunatuka abaganga ngo ni abantu babi ngo ntabwo bafashe umuntu wanjye nabi ibyo bakora iki ngo ni bo bamwishe ariko mu by'ukuri burya ari ibintu rwose nawe ariyo langage y'isimple turayivugaho ya nyuma tugiye kuyigeraho ugenda ubona bakubwiye bati ntacyumva amatwi yapfuye nawe ukamuvugisha ukabona ko utacyumva ubwenge bwatakaye ntakivuga ibintu bikuri izo ni sinye z'uko umuntu ari mu minsi amasaha ye ya nyuma donc ndayijyamo nihuta ntabwo nyigumamo ndashobora kuyohereza mama domi nawe ndakayipartaje namwe cyangwa Christine donc ni ukugerageza n'amapaje 28 so urabona rero urabona uburyo ugenda ubyandika baraguha byose instruction ugashyiramo biri details ihagije ku buryo rwose kandi urashobora gusubira inyuma ukongeramo cyangwa ugakuramo cyangwa ukanayivanaho burundu igihe cyangwa umuntu wahaye uburenganzira ukaba waranamuhaye uburenganzira ukavuga uti nibigere kino gihe wenda uzayihagarike wenda ndi kumwe n'umugabo wanjye ejo wenda mu myaka 2 tugatandukana ushobora kubyandikamo ukavuga uti wenda igihe ntari kumwe n'umugabo wanjye ibi navuze ni bitandukana bizagende gutya byose cyangwa ushobora gusanga ndi kumwe n'umugore wanjye muratari umuntu wabasha kwita ku bana nimba ntagihe ari wenda
kanaka zafasha ibintu nk'ibyo ngibyo cyangwa muganga cyangwa se service social muzagira ikintu mufasha wenda kubera nawe ararwaye wenda ntakomeye so ibi ni ibintu biri very very important dukwiye kumenya kuko burya ibi bintu biragukingira biragukingira bikagufasha kandi bikorohera nagusize nibagiye mbona kenshi mu bantu bacu twagize ibyago tujya muri stress tukadwataye kwinjira mu mategeko aho kugira ngo turirire umuntu famiye turi kubatelefona ese amafaranga yabonetse ese aho bizabera ibintu byose tubishoboye twawakabaye ugomba kuba ufite science y'ubuzima science de vie ku buryo ubuzima birangiye famiye itajya muri stress amadeni kujya mu rukuta turi mu magofundi tukaduhabuza amafaranga umuntu wenda ahisemo kumushyingura mu Rwanda amasiyansi byose arabikavaringa iyo wamaze kuyifata kare baguha package uba ukwiriye byose so rero ni byiza ko byose tubye explora murashaka gutumira nk'umuntu ukora mu bintu by'amasiyansi akaba yabasobanurira akababwira izihenduse ikwiriye igufasha ibi ni ibintu byose twese nta myaka bifite si uko ukuze umuntu wese byibura myaka 18 kuzamura uba ukwiriye no kuri gutekereza kino kintu none uburyo amategeko akora ubu ni uburyo bikurikirana mu mategeko si byo nta kintu wasize uvuze uvuga ngo uburenganzira babuha uwo mwashakanye nta kintu wasize uvuze nk'uko nabivuze mbere wenda umugore afite ubushobozi bwo kwita ariko ko ari wahari amategeko niwe ari kubona umwana 16 kuzamura cyangwa se umubyeyi wawe umubyeyi wawe afite uburenganzira ikindi abantu bafite uburenganzira bwo kuba bafata abana bawe mu gihe udahari abo muvukana donc bagenda babikurikirana gutya soit iyo wabivuze uba wadesize bazi ko bizakurikirana cyangwa iyo ntacyo wavuze nuko bagenda bakurikirana ese hari umugabo cyangwa umugore uhari arahari cyangwa ntahari bakamuvinga aha kabi aha gatatu aha kane iyo nta muvandimwe uhari bagerageza guca ko mwamuje amaraso ahantu ahari hose iyo nta mariage cyangwa se adoption yabayeho cyangwa se donc kurera umuntu hako umuntu abura ababyeyi bakamurera icyo gihe usanga uburenganzira bushyize hehe public guardian cyangwa se trustee usanga bari ama organization ahagararira abantu badafite abantu icyo gihe rimatiriko yo mu rwego rwo hejuru niyo mpamvu please tubishoboye twese dutangire uyu munsi ushaka ahantu wandika rwose byaba byiza niba udafite umuntu donc bano bantu baguhagararira ba hafi iyi donc uko niko babishyira ku murongo mpaka bigiye mu mategeko ikindi gutanga wenda ama organe ariho ushobora guhitamo gutanga ama organe muri Trinium Gift of Life Network ushobora kubyandika kare iyi ni organization ni na website ya Trinium twari turiho hariho ahantu ushobora guhitamo ukabyandika uti ngiye wenda ningenda ubuzima hari n'abatanga imibiri yabo akajya kuyikora ikindi za siyansi wenda akaba ararwaye indwara nta muti uhari avuga ati umubiri wanjye muzawufate murebe ko mwavumbura umuti mufasha abandi ariko byose ugomba kubibwira abavandimwe kare kuko ntabwo abavandimwe bajya kubona bakaza bati uyu mubiri muduhe barawuduhaye ni byiza ko tuganira tubivuge ikindi kwiyandikisha muri aba muri Ontario kuri donc kuri website ya Santé Ontario iyo bita OHIP cyangwa se ukuri kugomba kubwirwa famiye icyo wahisemo cyose no guhagarara ni byiza ko famiye ibimenya na confidentiality kuba waramenye ni bande bagomba kubimenya badakwiye kubimenya si ngombwa ko abantu bose babimenya ugomba guhitamo abakwiriye kubimenya bashobora no kuzabibwira abandi niba ni bimwe no mu bintu iyo bari muri gusezera umuntu bafata famiye ku ruhande bakayibwira realite bakayisobanurira bakabaha byose n'ibyo batari babizi bakagira uburenganzira kubimenya ikindi ushobora guhita kuvuga uti details iri general arizo muzavuga ikindi hari nk'abantu bafite nk'ubutunzi amabije ahenze hari nk'abantu bavuze bati ngiye ubuzima niburangira amafaranga abantu batanga azajya gufasha wenda mu hantu bita ibitaro byaramfashije hari nk'abantu bavuga ati ibitaro byambere byiza muzajyane aya mafaranga yose gufasha ku bitaro ngiye wenda muzangirire bimwe byo gutwika muzangiza amafaranga muzatwe buri muntu wese akurya muzatwe mu kigo cy'imfubyi ushobora guhitamo ikintu ushaka ikindi yes icyo bita
ntabwo amateme njyamo kwaho umubiri wawe bakawukoresha kugira ngo bafashe undi muntu cyangwa si ya twabivuzeho bino ntabwo mbisubiramo ikindi ni parti twavuzeho cyane icyo bita brain death ni ubwenge bwa bwonko bwapfuye bwarangiye kenshi iterme yabayemo muri medical uyu muntu rwose tujya twumva ngo habayeho ibitangaza ariko kenshi umuntu aba ameze nka muri situation byarangiye iyo bavuze ngo habayeho brain death ni nkaho umuntu rwose nta kiba gisigaye uyu muntu ashobora gukira muri mu baganga uko babona ibintu uyu muntu ashobora gukira nuvuga ngo hano bashaka kudeside si umuntu twamugumisha abaho cyangwa ari kuri artificial support system cyangwa tumushyiremo ibyuma biguma ari umuntu uri kuri YouTube ngira ngo umaze imyaka n'imyaka bamushyira mu cyuma kimubeshejeho ariko mu by'ukuri ni nkaho yapfuye ariko ngo yasize avuze ko ntashaka kuzapfa bamugumishije maho hantu donc ngo azapfa ariko icyo kintu kitagikora amaze imyaka ariko ngo ipareko ngo yaranabyishyuriye so ariko arahantu kwa muganga nyine bari bakavuga bati uyu muntu turamugumisha cyane tumugumishaho ariko iyo famiye idatanze uburenganzira n'uwo muntu ntabwo yabutanze bino bintu bisaba detaye nyinshi zirirega ntabwo ari n'ibintu abaganga bumva bashobora gupfa simbizi ntabwo ndi umuganga aho ntabwo nabyinjiramo cyane ariko aha hoho bisaba iyindi ntera ikindi iyo nabivuze kare iyo bakuyemo ibintu byafashaga umuntu kubaho biri artificiel ntabwo umwishe ahubwo baba mwemereye ko aruhuka naturellement nk'uko yari akwiriye kuruhuka hano bakavuga ngo art of dying cyangwa se uburyo hariho imihango ni ugutekereza abantu nk'ibyo bakoraga mu buzima bakundaga niki wenda nihe mihango bakundaga gukora hariho nk'abantu bagiraga nk'ikintu wenda nko muri famiye ugasanga bakunda gusangira icyayi saa kumi n'ebyiri uwo muntu wabo kuko cyagiye bageraga bicana ugasanga bafashe nk'ahantu mu cyumba hamwe banyweraga icyayi bateguyeho nk'agatasi k'icyayi agatermusi n'ifoto ye kuri bo akaba aribwo buryo bazajya bamwibuka nugera muntu ukayibuka utantu bafite amashitani ibi ni ibiki nibwo naha egisample yanjye mukuru wanjye yakundaga kwandika yakundaga ibitabo gushyira ifoto ye muri layiburari yanjye mu nzu numva aribwo buryo numva bumfasha kumwibuka kuri jyewe rero imihango ni ikintu gifite imbaraga no gufasha abantu gukira no gufasha abantu gusoza urugendo neza iyo umuryango wari ufite imihango myinshi hano hantu hari tuba mu buzima buri bizi aba ntibicana ngo basangire nimugoroba ntibicana baganire usanga umwinjira udasohoka ibintu ni bibi cyane ni byiza ko famiye igira ikintu wenda usanga abantu bavuga bati kuri nowe famiye yose abazukuru abakazana bose baraza tugahurira hano ugasanga ni ikintu bakora muri Christmas uwo ni umuhango niyo umuntu umwe yagiye birabafasha kumwibuka mu buryo bwiza uko umuryango ufite imihango myinshi myiza niko umuryango ubasha kugira ubasha gukira ibikomere byo kubasha na wa muntu babuze ni ukuvuga ngo ndashamba abaza ikibazo hano sibyo none dutangiye kuganira sibyo nifuza ko mwese mukuraho reka ndeke presentation bisigaye nzajya mbibabaza ku ruhande mufungure kamera turebane mwihangane amasaha yabaye menshi ariko birakwiriye yuko tu ni parti ya nyuma tuganire mushyireho kamera nta kibazo ndashaka kubaza ikibazo ni gute mwumva decision ku muntu yavuga ati umubiri wanjye njyewe ntimuzanshingure wose muzawutwike mubitekerezaho iki njyewe ndabishyigikiye rwose cyane impamvu mba napfuye kandi nta nyine biba byarangiye kandi ngira ngo nibyo byoroshye nakwifuza ko abanjye nyine bantwika noneho bakagabana ivu bakangumana numva ari ibyo njyewe nibyo numva byaba bimereye neza kurenza ku mpamvu hari uwundi ufite icyo abivugaho
Mbaga mama sesera ari cyo aragiye kuvuga. Oya. Okay. Nzakomboreza. Okay. Bo. Yewe. Ego. Aris. Njyewe ndi traditional nshaka ngo bampame. I'm comfortable that way. Yeah. Of course. Ego mba nagiye niki ariko I don't know since aho ndacyari traditional ntago yanaba advanced. Murakoze nibaza ko abantu bose byose biterwa natubehuje menya nkiri kure cyane muri ibyo. Ewe nanjye nuko nanjye nuko ndanye ndacyari traditional kabisa. Banifuza kugira ngo abuzukuru n'abandi bashatse kuzamenya aho bampambye bagiye babambona aho bajya gusura nyirakuru. Urumva ni tradition. I'm still old school, so that's how I feel. Yeah, murakoze. Ubundi baranavuga ngo gutwika umuntu ni igikorwa gifata amasaha 8, donc ubasha gutwika amagufa byose bikarangira. Kandi abantu bose nyine byose ni umuco, nubwo twabivuze twubaha uburenganzira bwa nyakwigendera, kandi koko ni byiza, ibyo ushaka byose ni byiza kubivugana n'abantu bawe bahafi. Maze mama wanjye papa wanjye ngiye kumuhasanga umuntu yaraje ati yavuze ngo muzamutwike, wenda njyewe nta n'ibyo nashobora kumukwikanga, nta n'ibyo narindi. Ariko uko ameze kose nubwo nakwikanga, ni uburenganzira bwe, ni uburenganzira bwe. Abantu bafite byinshi bitandukana, gusa wenda nka bimwe abantu batekereza gutwika umuntu uburyo bikorwa nabyo bikorwa mu buryo bwubashywe, ntabwo ariho kuvuga ngo barafata umuntu bamukore mu buryo butari bwiza, bafite ahantu bamutwara. Ndetse hari na kenshi benshi bikorwa kuko bifata amasaha menshi n'amasaha 8, ariko hari abantu numvishe banahitamo gutegereza umwanya wose bakabona uburyo biri gukorwa, bakabona n'uburyo donc uwo mwotsi uzamuka, bakabikurikira byose bagasezera. Ikindi ivu hari abahitamo kuritahana, hari n'abantu bose bagenda kuribika nkuko abaho ama imva z'ubutaka, hari n'ahandi batereka izo vaze zirimo amavu, hari abafite imico banaga mu mazi mu kirere, abatahana mu rugo. Buri muntu wese burya afite uko abyifuza, birahendutse. Hariho abavuga bati serkeye byose murabizi hano muri Canada, si n'ahantu hose gushingura umuntu birahenze pe. Kavuga ati ko ntacyo nari nsigaye n'umuryango wanjye, basi kadukoresha uburyo ibyo bafashije umuryango bisigaye kwita abasigaye. Ibyo byose ni uburenganzira bw'abantu kuba babikonsidera, bavuga bati ni kimisemo. Kandi mbabaze ikindi kibazo. Nawe niba hari umuntu uri comfortable, ntabwo ari itegeko. Ubanza hari umuntu ufite ikibazo, ariko sinzi ni Mwizerwa sinzi niba afite ikibazo. Muraho neza. Yego. Nakomeje gukurikira ino presentation, ariko ni byiza ko aho igitekerezo bari badusabye hari icyo nifuzaga kubabwira, kuko nibaza ko mu Rwanda itegeko ryo gutwika imirambo rirahari, ariko buriya ntabwo ari itegeko ryubahirizwa. Ni itegeko kuva muri za 2013 ryabonetse, ariko abantu badashobora gukoresha bitewe n'impamvu ebyiri. Impamvu ya mbere buriya ni uko batanabizi, ariko impamvu ya kabiri buriya gutwika umurambo nk'uko hari umumama nakunze isobanuye, biragoye kumva ko wajya gutwika uwawe. Uburyo umuntu tuba tukimukunze tucyumva ko akiri uwacu nubwo agiye, ni nayo mpamvu ubona dukora ziriya seremoni de funeraye, tukaza kumusezeraho bwa nyuma, tukarira akagenda, ukabona tugishaka no gukurikira serikeye k'impanuka. Buriya sinzi niba bitewe n'aho abantu batuye, buriya nk'iyo uri mu cyaro bagakurura cya gitaka ukajya kumva uruntu rw'urunonko runini rukikubitaho ku mutima, hazaho igishyika. Icyo kiracyari mu bibazo dufite.
ariko nanone buriya nahise igenda imbere itera imbere umuco urogira ujyana development ku wundi buryo nk'ahantu ngewe ntuye mu Rwanda nta hantu hariho gushyingura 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 byibuze bigusaba imodoka ubu ngo wahobiye mu mujyi w'Igitarama aho ushobora gushyingura ugenda hafi birometero 8 c'est-à-dire ko ibyo bintu nabyo birihenze ku uyu munsi n'uwo muntu akaba gihenze ariko nituza kubireba ku bundi buryo noneho uriho uyu munsi biradusaba ko tugomba no kuzamura imyumvire giye burya muvuga ko ari ikintu gitwa kuzamura imyumvire abantu bagombye kukizamura haba ari mu cyaro cyangwa se ari mu mujyi sinshaka kubarambira ariko ndagira ngo mbabwire yuko turacyafite ikibazo cy'imyumvire iri hasi dusabwa none kuyizamura kandi kuyizamura ntago ari ugufata n'urugendo ntekereza ko ari cyo kintu cyagombye kuba kiriho bityo rero nibiza kudukunda burya tujye tunareba tudafite uburyo nakwita bwo kurebera mu ndorerwamo yaho turi ahubwo tunarebere mu ndorerwamo y'ubuzima bw'abanyarwanda kuko iyo urebye umunyarwanda kumubwira icyo kintu rwose biramuvuye urakoze kandi urakoze cyane mwizerwa kuri icyo gitekerezo cyawe urakoze kukitugezaho se vure koko nu wa mugani ni ukureba ibintu muri sens large y'abanyarwanda se vure urakoze cyane yes ibyo avuze ni igitekerezo cyiza ariko byose nk'uko twabiganiriye byose bishobotse tubivugeho kare tubirebeho kare kugira ngo umuhango wifuza uzakubere uko bikwiriye kubaho igihe utazabuhari kuko utabivuze abantu bakora ibyo bifuza bo ubwabo ikindi kibazo nifuza kubabaza ese hari umuhango muri we wifuza wumva wazagukorerwa igihe utagihari ntabwo ari ngombwa kubitubwira ariko niba hari umuntu yumva ari open wumva ati njye rwose ageze mbere ko wenda ngenda ndi mu minsi ya nyuma cyangwa nyuma nakwifuje ko bankorera iki ngiki njyewe nkunda kubyina njye numva rwose ibyo bintu numva ndifuza ko umuntu nabyina ntabwo nzi uba ari hafi aho uko uwapfuye biba bimeze niba yumva niba atumva niba ntawagiye ngo agaruke atubwire njye numva nakumva nshaka kumva abantu babyina That's beautiful. Ni byiza rwose. Ntabwo ari ngombwa kubumva ari byo rwose. Dominic atubwiye ubushize ko ari umwabo yifuje ko banezerwa baselebre ati barabikoze. Ariko barabikoze. Ushaka kwandika uti ngiye rwose muzanza n'iritorero ribyine rimerekeze nta you know rwose urabitegura rwose nta kibazo hari undi muntu waba ufite nk'umuhango ubwo tuzabimenya masinyoma ngo tuzabimenya Martine hari n'ubwo nagenda mbere yawe ariko abari hafi yacu so tubimenye njyewe ntabwo ari ufite kubyina necessairement ariko kwishima abantu baseka baburaga baseka ukongera ngo ubuzima bakunda kwisekera so abantu bari aho baseka bishimye atari amarira gusa mwatera n'ubwoba numva ari nk'ibyo nakwifuza njye That's beautiful njye numva nziyandikira muzi itangazo ryo kuvuga umuntu ubuzima bwe yewe njye naratangiye no kwiyandika kuko numva ko nta muntu ushobora kumvuga nk'uko nizi numva ko njyewe kumwe bavuga ati kanaka ko nagiye mu maseremoni menshi mu buryo bavuga abantu numvaga ngo yakoze aha ngo yize ibi kuri njyewe numva atari byo bintu bindepresenta cyane numva ko a life lived ntabwo ari ubuzima amakompanyi nakoreye se na bosi wanjye ntabwo anzi naho mba numva kuri njye atariyo valeur y'ubuzima bwanjye numvaga ko inama bita ngo ni obituary oh my god ntabwo nibuka iryo jambo so kenshi famiye ayikwandikiye ariko numva njyewe ngomba kwiyandikira nkaba numva ko ari njye nivuze donc atari undi muntu agi kuko numva ko meme simbana n'abantu ariko uburyo abantu bose bagutekereza bakubona bitewe n'uko baza kumbwira ko wize ibyo ariko ni njyewe hari uwundi ushaka kugira icyo adupataje
Okay. Ikintu buzari bya ni cyiza rwo matwaganire nyuma y'ikiganiro cy'ambere. Avuga justement umuntu wiyandikiye nawe nkuko ariko arangije aravuga ati mumbabarire mu byo muzavuga. Edayer muzabivuge nki hari mbyumva. Mu muzavuga ati ntimuzavuge ngo niza ha niga kaminuza ha nkora ha ati ntawo nzabangiye gusaba akazi. Zanyandikira ibyo nifuza byanjye tuzabivugana munabimvuge mbyumva noneho ku buryo nimpfa nzaba nzi ibyo ubwo nzambasige ibyo muzavuga ngiye nashatse kumvuga. That's really beautiful. Ikindi ku bijyanye n'umubiri wacu, ese hari ikintu wumva wifuza umubiri wawe bawukorera? Let's see, urarwaye ntabwo ukibasha kwitaho cyangwa wenda ugiye muri koma. Ese hari ikintu wifuza ko hari umushaka kuvuga ati ngiye numva n'amaorgani yanjye bayatanga sinzi hari ikintu wumva cyakorwa ku mubiri wawe? Jewe ho nubundi amaorgani yanjye narayatanze so ndagira rero ndacyayafite ariko ni kwa nyine ya narayatanze ndacyayafite. So basically oya basically ni nayo mpamvu buje kumpamba ntacyo mwabonda kugira ngo nguye ntayafite. Oya ndayafite ariko urabona ni bazayakuramo bayahabanze niko mara nacyo sanduka bazaba umuntu kuza kumpamba ntacyo mwabonda. Ariko babikora neza mu kwa muganga nta nubwo ubibona bakora operation bakagufunga neza nta ntabwo yewe that's nice. Hanyuma njye cyakoze njye nk'ikinumva nagiye muri koma brain yanjye ntikora n'ukuri na famiye yanjye narayibwiye rwose nimuzangumane muri biriya byuma nayibrest kabisa ntabyo muzase nyine munsezere ko mubishaka ariko nta mpamvu yo kubingumanamo kabisa. Lydia hari ikintu nashaka kubaza kuko ibintu kuko twavugaga ko umuntu agomba ku respect cy'umuntu yavuze mbere hari nk'ibintu abantu bivugira bablaga kandi ari byo bifuza. Ubu gihe hari umutante wanjye wapfuye hashize igihe kinini ariko uko twavuganaga uko twaganiraga yatinya ikintu kitwa morgue. Hambwira ati yayitaga frigo ngo muramenye ntimuzashyire muri iriya frigo. Yakomeje abisubiramo bisaba ariko marakazima yapfuye ndi kure y'igihugu ndi kure y'aho abantumwe bari bari ku buryo ubu niho nabitekerejeho ndavuga se byarakurikijwe ese bamushyizemo koko. Icyo ni ikintu kuzabaza bene nk'icyo gihe urumva niyo mpamvu dukwiriye gutegura kare n'ubushobozi tugategura kare ko gutegura iherezo ni kimwe ntabwo ku sinabwona ni kimwe no gutegura kuvuka ariko nayo ni bije kandi ntabwo ari bije dukwiye guha abasigaye ubundi ni bije twebwe tuba dukwiye kwitegurira kuko njyewe nkanjye mu bimwe mu bintu nifuza ntabwo nifuza kuzashyigungurwa n'abantu benshi cyane kubera experience nagize usangaje abantu 500 ku kiriyo abavandimwe banyu ufite bagukunda ntibabone n'iminota ibiri yo kugusezera ugasanga nta ko for me iherezo ry'ubuhakuwe ni njyewe ni ngoma intime n'abavandimwe ba hafi n'inshuti za hafi rero iyo haje abantu ngo ni uko ari inshuti ya kanaka mbye ibyo nasa nanjye experience yanjye mbura mukuru wanjye hari abantu bageze kuri 800 ugasanga uri no kubasuhuza utanabishaka nta nubwo ubazi ariko kwa ngo waciye bakakwicaza mu bantu amaso nka 800 urashaka kwiririra no kwirira bitanga kandi ugasanga uburyo umunsi wo gushyingura umeri wacu bari rukansi ibintu biri kabiritari ariko njye ugasanga nk'icyo kintu wavuze wateguye kare nk'uwo muntu uvuga ngo niba atasha morgue mvuga ngo ikiza cyo gutegura kare bije yarateguwe byose ubwo nyine ubuzima bwarangira umunsi wo gushyingura ugahita ukomeza uwo munsi cyangwa umunsi ukurikiyeho ku buryo kuko nibyo yasabye igihe ku muhango ugahita ubaho. So nuvuga ngo rero twese nibaza ko niyo mpamvu importance yo kwandika kuko usanga buriya mama ya nyuma
iri très important ku bavandimwe no gusezerana no kurekura n'ubara umuvandi ushaka ugo ati nge nshaka iminota 30 nganire n'uyu muntu mubire byanyuma ibyo no burangaza ngo abwo ari binumvaga ntakubye cyangwa musa n'ubatumva ariko ni ari kurekura ni ari gusezera ugasanga oh sakumi tugomba kuba twageze ku kwirimbi stress ibintu nkaza ubwoko ngo pasteur akigisha amasaha 5 ibintu biri technique ariko umuntu yamaze gusaba mu mangi shaka bimeze gutya ngende umuntu wenda ngo ndibintu bi team ngibintu bi tuje kandi ngo bimunge koko bazanshyira makeup bazansa neza bazankore neza nk'umugire ibyo nifuza so urumva rero urumva ni byiza ko tubivuga kare dukomunike n'abantu ba hafi kandi tunabitegure ndushire pressure kuba dusize kugira ngo umwana wanje nibari na famiye nibaje kubyuka ngo se muri konti yageze mangahe harabura ngahe ugasanga tuno kubakarira abantu ngo yaratanze ngo ni yatanze n'ukuri ibyo bintu ariko ya mama ya nyuma umuntu arwo ari kurangiza tumusure tubwire ukuntu twamukundaga tugede mu munziza twagira niba dufite amahirwe niba uvuga ko umuntu wawe ari munsi ya nyuma ari na mahirwe udashobora na mahirwe abantu benshi batabona niyo mpamvu ya munsi ya nyuma ni byiza ko tuyirangiza neza nibaza yuko wenda bibazo windi bya nyuma ese hariho nk'ikintu umva gikorwa iyo umuntu yapfuye ubona kidakwiriye umva udakunda umuco wawe umuryango wawe mukora uvuga ikino kintu mbona atari ikintu gikwiriye abantu bakora umva gute hari umuntu yumva afite nk'icyo kintu sorry Lydia je uko mbona uburyo ibintu byose bikorwa nukubera ko nyine uwo muntu wagiye cyangwa niyo famiye iba yabisabye cyangwa ibishaka sibonereho niba hari ikintu sorry hari ikintu gikorwa nyine kiba kidakenewe ubona ko byose bikorwa nyine biba bya bikenewe binashaka nibaza ko abantu bose buriya bafite uko babifata nkanjye muri observation yanjye ntago wenda hariho imihango ikorwa mbona iha ibyo nakunze cyane iha umwanya abandi bantu kuruta umuryango nakunze numva ko agaciro ka mbere ni ukuba famiye inshuti za hafi ikindi kintu noneho nabaza ese hariho uburyo mu muco wanyu batekereza ko abagore n'abagabo batandukanywa hariho amategeko ategeka uburyo umugabo abagabo cyangwa abagore bitwara mu bihe byo gusezera umuntu cyangwa kumushingura hariho n'igihe wenda usanga abagabo ariho bafata decision cyangwa sinzi kugira ngo babisobanukiwe batubwira no mu muco w'iwacu hari amagambo azamo ngo amarira y'umugabo atemba ajya mu nda ntushobora kurira ngo yazane hanze bakifungafunga ntibarire ubwo bigasa nk'aho umugore we ari perimi kuba yavuze induru ariko umugabo atemba ajya mu nda nabyo nibaza ko naho biri thank you so much yawe Mwizerwa afite ijambo ijambo ni ryawe Mwizero murambabarira ntabwo oya nta kibazo ufite urumuri rukeya ahantu ndi nta mpamvu nakoresheje video cyane ariko mbaza amategeko buriya hari mwari mwajya ahantu bakababwira ko kurya inyama bitemewe umuntu yapfuye ayiwe oya nibyo nabye ntabwo urupfu ntabwo warya inyama ukuntu imico yacu dutandukanye nageze muri Cameroon umuntu agipfa bahita bagura babaga ntuza amahene abiri hano mu Rwanda duturanye abanyamurenge umuntu agipfa ibimasa aho guteranya iyo ayaserikeye babanje guteranya inyama ngo amukane kandi jyewe nzi ko umuntu yapfuye hano iwacu mu rugo n'izari zihari barazimenya
ku buryo rero itwo tuntu natwe kibaza icyo binavuze ku uyu munsi kuko turi kuririra umuntu ariko nibikuraho undi buzima itwari dufite yeah no undi muco nanone kuko nabwo singenge muco ngukomeraho cyane sinumva ko twabikuraho ariko buriya tujye tunareba ko turi kubuza abo bana nk'abana badukomokaho uyu munsi kandi bakajya ahandi byabaye bakabikora bigenda bite cyo ni ikintu batugomba kubanza kureba ese kutarya inyama bimarira iki uwapfuye bikura iki ku wapfuye byonge twebwe dusigaye bidutwara iki cyangwa bitugenza gute gusa kirazira yo tugomba kuyireba ariko icyo ndeba nanone nuko nkamwe muri mu bindi bihugu hari ibyo mwarenze umva nkari yakuna hari ibyo avuga ukumva yari imitekerereze iravance cyane ariko ukabona iryo somo wataza kuryigisha muri primaire ntazi yahariya mu cyaro ibyo ni nk'iryo muri la Colombier na Green Hills ndavuga ngo hari amasomo nubwo mwa muri primaire kuri level imwe mwiga mu wa kabiri mwese muri primaire ariko uwiga muri Green Hills n'uwiga kukabusunzu numva batajya guhuza burya mu mitekerereze rimwe na rimwe bitewe naho bataha cyangwa se ubuzima babamo ariko icyo ngira ngo tuvugeho tujye tureba ko icyo kintu ahubwo tugisanishije n'ubuzima turimo uyu munsi byadutwara iki ese turi ahantu dashobora kubona ibishyimbo tugenza gute kuko uyu munsi abantu baraza bakajya gukosa urakoze Jiberi urumva nubwo imici hinduka twabivuzeho kare à la fin de la journée n'uburenganzira bw'abanye abavandimwe banyakwigendera ndetse n'uri kurangiza ubuzima bwe nubwo ibintu byahindura urumva aba umucozi buri gihugu cyose n'umunanjye ari muri Canada nza abanyarwanda benshi babura umuntu kandi bakarya inyama nta kibazo nta n'ibintu nanabyibukaga rero nibaza yuko n'uburyo nyacyo yatubonye impinduka no kubiganiraho ariko uko bigenda kose nk'ubu tuvuze gutwika nkanjye ubwanjye gutwika numva akamaro kabyo ariko numva ntaragera kuri nivo numva ari ibintu byankorerwaho nuvuga ngo rero uko bimera kose cyane twavuze nyine ngo icyubahiro cya nyakwigendera ni icyubahiro cy'abasize n'impamvu bigira akamaro umuco baturukamo nubwo twa mu banyarwanda twese hari umuco duhura nk'abanyarwanda aho duturuka aho tuvukira turatandukanye twese uburyo dukora ikintu urumva hageze hibyo turubaha kuko buriya umuhango w'ubuzima bwa nyuma ni umuhango ufite akamaro ka nyuma kamvuga ikintu cya nyuma hanyuma mite mberekera mikoro ya nyuma ni ikintu bita ngo the dying process sinye zerekana ko umuntu wari urwaye cyane donc uburyo ibintu bishobora kwereka ko ari gupfa ukaba wamenya uti hasigaye amasaha abiri cyangwa n'umunsi usigaye donc bimwe mu bintu bishobora kukwereka yuko bimwe mu bintu ikintu cya mbere kanze mbibereke ikintu cya mbere ndayibuze okay so hariho gutakaza kumva ariko nubwo atumva ugerageza ari igihe batumva ariko abasha kuvuga ushaka gukora siya cyangwa ukanuwe nigenda bwa nyuma Monique mute okay nta kibazo Monique tubwire Monique tubwire Monique ushaka kuvuga noneho ntabwo turi kukumva Monique unmute none okay Domi ushaka kuma unmuting Monique arashaka kuvuga okay reka ndeba aho ari niwe ifokuwe akanda kuri hariya hantu washobora kutuye ni mute herself ariko nanjye nabigira oya umenya nashyandutse ridi nabanza rangiye oya nabikubwiye ko no oya navuze bihagije birenze n'amasaha please amatwi umenya ari yagenda bwa nyuma ego urumva ibi ni sinye zimwe zigaragaza ko umuntu ari kugenda donc ari kugenda amatwi yo byo iyo umuntu yatakaje kumva rwose
kensha bari muri amasaha rwose bari kubarirwa mu masaha noneho ari wo nk'ibintu byo ku ntangiriro y'ijambo ndari kugura hehe mu kinyarwanda hariho ariko mwice Okay Monique ntumutinse noneho Oh okay ugasanga ari no kuvuga ibintu biterekeranye ariho ubuka uburyo ahirita wenda ibyo babiri imbere nkuko Monique yavuze kenshi kumva gutakaye n'ukuri kumva antuka iri mu masaha amasape biba biri kubarirwa mu masaha hari kindi wenda nk'umunwa kubera ko le miscre zazi na ntabwo ziba ziri kugenda ziri gutakaza imbaraga so kugira ngo rero akore nk'uko niba usanga niyo umuntu apfuye bamufunga umunwa bakagerageza kuko ntabwo umubiri we uba ukibasha kubyikorera ikindi nyine nk'uko kuba confused akaba ntamenya aho ari ikindi wenda uburyo ahumeka nabyo ni ibintu birebwaho ikindi wenda donc urashobora nko kuba nko kuntu ari gutakaza kumva ukaba wakubita n'ibintu ntagira ikintu yumva donc bimwe muri bintu kenshi usanga n'abaganga barabibatubwire ko kenshi ntabwo tubyumva ugasanga ko ari materne medicale ntabwo tubona ko bino n'ibintu ntabwo afite nk'umuntu arwaye amere nawe utangira kugenda ureba ikindi wenda bakakubwira ukuntu ahumeka uko umutima utera uko amaso harusha kubona amaso yagiye ikindi wenda ukabona umunwa uri gufunguka ntabashe kufunga urumva hariho aya masinye n'amasinye agenda atwereka ikindi bakavuga ati urupfu ni moma iri sacre ni moma nubwo ruhari ariko ni moma udashobora gupfa gusobanurira umuntu ni moma iri sacre ikindi ugomba kugumaho niwihute nubwo ari ibintu mwategereje igihe nturashinge wumve ko ibintu birarangira ryari cyangwa se sinzi nuvuga ngo ikindi uko bimeze kose nubwo ari mu mubabaro gushima niba rwose kuko ubuzima Imana yaduhaye ubuzima Imana yaradusubije ikindi kuba wasenga ikindi kuba wasezera ibi ni bimwe mu bintu bigenda bikorwa no kuko umuntu ari kurangiza ubuzima hariho n'indi mihango ikorwa hariho umuntu ibaza se kuki iyo bari muri funeraye kuki bashyira muzike kuri volume ntoya buriya bavuga ko bagomba gushyira kuri ritme ya gatandatu ngo kubera ko umutima w'umuntu uri gupfa uba uri gutera kuri ritme ya gatandatu so ibyo ni bimwe mu bintu by'imihango yo gushyingura wenda ntabwo ndi bigemo ntabwo ari ngombwa ketse wenda abajya bayobora wenda nk'ibi nk'ama bofisheti cyangwa se bayobora ama funeraye ariko ibyo bindi byo no kumenya gukurikiranya ibintu hano ni nk'amagambo ya nyuma abaza umuntu ubona ko iminsi iri kurangira ese ufite ubwoba ese hari umuntu wifuza kubona tumukuzanire ese hari ikintu wenda wumva wifuza kujya cya nyuma ese hari ukuntu ushaka ko wibukwa twabivuze ese hari byibura ikintu kiri gukomeza nagifasha kuba atari kuvuga ariko ukaba wakwandika akareba ese iyo utekereza gupfa ni iki wumva uri concerne benshi nk'abama muvuga bo hari umumama umwe nari nzi ari kurangiza ubuzima arambwira ati ariko njye ntekereza umwana wanjye agiye ku ishuri muri vera atambaye ikote ati nicyo kintu njya ntekereza naragiye ati nkibaza icyo kintu yaramaze gutaha ariko urumva nko muri we yifuza se umwana wanjye azamererwa neza nkawe uramubwira uti humura tuzamuba hafi umwana ntazaba wenyine nibyo ngibyo nagomba kuvuga by'ingenzi ariko ikintu cya nyuma cyo kuvuga gupfa ubwabyo ntibibabaza iherezo ry'ubuzima twabayeho urugendo ducamo nirwo ruganisha ku rupfu nirwo rubabaza so murakoze rero niba hari ikibazo hari iki murakoze cyane urakoze cyane ariko hari icyo nashaka kukubaza nubwo twarengeje igihe kirekire mbo nashaka kukubaza nk'ubu ko twavuze ukuntu umuntu ashobora gukora will testament hari umuntu atazi uburyo byabigiramo ko hari aho wavuze ko umuntu wese famiye yose igomba kugira umunyamategeko uyihagarariye
ese nuko mushaka nkuko ushaka a family doctor eske umushaka ute ese niba utamufite kandi wumva ko bikenewe ubyifuza ko wabikora ubundi buryo buhari nubuhe ese nibyo nibyo epi document zandikwa yego hari yo testament yawe ese ubundi buryo wayijyana udafite umuntu wo mu family wo munyamategeko kwa family ukaba wajya gushaka undi muntu uri butubwirwa ari wese ari we bo icyo gihe wagenda umushyiri iki wagenda witwaje iki nibyo nibyo nashaka ko tumenyaho umuntu afashe umwanzuro akaba yamenya hahera ukabigenza biroroshye rwose hariya kuri nka Ontario Trillium ni gufasha abantu badafite ubwo bucobozi bwo gushaka ba lawyer icyo ukora buriya uranuzuza urabiboherereza swat kuri post cyangwa kuri ugafungura na konti yawe uriyandikisha sinzi wenda urafungura konti yawe ukiyandikisha ukabyuzuza washaka ukajya no kubya bettinga ukongera ukabyohereza ariko ushaka ku giti cyawe uvuze uti ndashaka umuntu reka mbe nk'urugero niyo mpamvu nyine kwitegura turabikwiriye twese ni ukuri turabikwiriye bimwe birenze nk'ubu ugiye no muri Google ukandika uti looking for a power of attorney has a more million ushobora gusanga no mu nzu ebyiri muturanye hari muntu baruzi ahantu hose buriya abantu benshi bose hafi ya bose benshi barabikora kandi noneho ikindi nk'ubundi ntabwo uzi gusoma cyangwa no kuzi gusoma ariko ibi byongereza ari byo binatugora ntabwo mfata nanjye ubwo ngiye kubikora ndumva ko hari ibintu byinshi nkeneye kumenya gusobanukirwa kuko ni decision iko zimwe mu buzima bwawe niyo bavuga bati ugomba kugira umuntu uguhagarariye ubu niba njyewe Lydia mu kubikora mfite undi uhagarariye nuvuga ngo waza gukora muri place yanjye nka 100% nkagira n'abatemwe babiri iyo utabafite rero donkora ibyo kugira ngo ibyo utwara n'ibyo utanga umurebe byose arabikubwira aranakugida kuzuza niko kazi bashinzwe barakwibocaca no muri mu bintu by'amasantre francophone nka benshi usanga abantu bibacira aba francophone gusanga bafite amaserivisi urababaza batayafite barakurangira bakakuyobora rwose hari bisute ni par le gouvernement nka biriya bya santé publique biba bifite serivisi z'ubuntu zifashwa na gouvernement hari n'ibyo wikorera ku giti cyawe ukaba wakwishyura umuntu usanga nk'uko tugira ama silence vie usanga itangira wenda $20 ku kwezi usanga nabo baba bafite amafaranga make cyane rwose ku buryo agumana document yawe n'uri kihindiye mu buzima ukamumenyesha kuko abari mu buzima bwanyu bwawe musuba ikiza cya famiye niba ukora mu Christine ahagarariye uwo mubakanye abana banyu uwo muntu biranafasha gukora performance n'imujyana handi aba barepresent kandi rwose ntabwo ari amafaranga menshi nibaza ko nk'uko umuntu utabizi no gutagira na contrat à vie nakwemera nka kontakta n'umu lawyer byibura nkanamwishyura kumfasha kumenya uko nyuzuza cyangwa se ugashaka umuntu muri famiye ukomprene urwo rurimi n'ibintu urebye n'usoma ariya mategeko byinshi ariko uyu muntu ugusobanura kugira ati hano urandika wandika imitungo ufite kenshi umuntu wese ibyo byose biragoye ko umuntu ayoberwa imitungo afite hano urandika ese urifuza ko amaorgani yawe nuko hari umuntu bazayaha yes or no ese urifuza ko bazagushingura ibyo wakongera ndifuza kuzashingura mu Rwanda cyangwa muri Canada ndifuza wenda iyi nzu ufite ningenda wenda uyu mwana wa kabiri niwe uzayobora abandi utwo tuntu twose urashobora donc gushaka swat ukaba wabwira uwo muntu hari ibintu byinshi twishyurira bitadufitiye n'umumaro ndavugisha ukuri usanga hanigihe nshano mu rugo asanga mugiye muri resitora ntacyo wateguye wishyuye n'amadorari 200 nyamara ushaka kuyafatwa ahubwo uti kadufate umuntu mucana ufata na randevu kuri kino gihe wenda bagira na covid ukamubaza ibibazo niba ubwira ngo baruzuye nahangaha njyewe nararebye muri nani yanjye ejo hariho igipapuro kimwe ngiye gusinyisha ahantu ngiye kubona ngo ni umukobwa w'umuntu rwose w'umunigeria uhita usanga ku mawebusayiti yabo urebye ba lawyer ku mawebusayiti yabo bafite serivisi zitandura indikanye abc ni nk'uko umuganga avuga ati nakira abana nakira abakuzi n'abarayo babandika fasha silence wenda yabo bagonze power of attorney ni ikintu ushaka usanga ku mawebusayiti yabo hafi ya bose okay
akabazo ka nyuma mbabarire akabazo ka nyuma mbo ibi bya power of attorney twaze tuvuga hari nk'igihe umuntu aba ari mu bihe bigoye ari mu bitaro ibyo byarabaye ndabizi ari mu bitaro noneho wa muntu akaba yarara aho bazi ko nta muntu afite noneho baboye umuntu aramubwiye ati wowe hitamo umuntu uzi ko ya guhagararira bagufatira ama decision akaba yavuga umuntu nyine umuje mutwe ariko hagati aho afite famiye itari kure cyane bo nk'iyo famiye bo nk'uwo muntu urumva akaba yatinya ati ibyo ntabwo ndi muri famiye ese nabyinjiramo cyane kuko njye numva ko birimo n'izo decision zose zikomeye zo kuba bavuga ngo bamukure mu byuma bagire gute noneho icyo gihe ukaba wabwira nk'umuntu wa famiye ariko ukamubwira nk'ibyo bakubwiyeho afitiraho decision n'umuntu wa famiye nawe ukumva arabitinye nk'ibyo nk'abo bantu wumva wagira inama ki abo bantu begereye uwo muntu n'uburyo babitinyuka n'uburyo icyo kintu cyakorwa yenda ibyo bintu umuntu atarageza igihe cyo kugenda rwose urakoze cyane ikibazo cyiza niyo mpamvu dufite bino biganiro kuko ni ibintu tumaze kwisangamo mu makominoti yacu cyane impamvu tugomba kubikora ni uko utabikoze guverinoma izabigukorera so ndanga gufatira umuntu wanjye desiziyo ngayibaze nimbishyira amaboko ya guverinoma bari gufata desiziyo numva hari igihe ushobora gusanga bitabereye neza abasize bitabagira umugisha niyo mpamvu rero nubwo bisa nk'aho biteye ubwoba ariko dukwiye gutinyuka urupfu ntabwo turwe vita kandi ko umuntu wanjye arwaye cyangwa ari bugende si ikosa ryanjye suko ntamusengeye bihagije suko ntamuvuje bihagije ayo ni amaregure aba hagati ariko si ikosa ryacu ikindi ni ukuba agusabye twabonye yuko ntabwo ari we wenyine nubwo agusabye ufata iyo decision kwa muganga ureba abana bafite babatanga baprovidinga rwose barababaha bahari umwe nubwo agusaba Christine hategezwa kuba batemuwe abatemuwe rero ushobora kumusaba uti kangende muri famiye mbabazi famiye ikaba famiye yanze ntabwo turi bukomeze urumva turi gukina turi kure buzima muri kurangira icyo gihe uravuga niba ari kwa muganga niba ari he icyo gihe barazana noneho baba power of attorney baba bari kwa muganga uriya kwa muganga bari serivisi zose n'abagusengera ibintu byose ushaka biba bihari icyo gihe rero bashobora gufata we Christine umwemereye bakinvolvinga n'aba power of attorney icyo gihe bashobora no kudesida ko umutemuwe icyo gihe wenda bashobora kureba serivisi zo kwa muganga cyangwa serivisi sosiyare zibatemuwe ariko we wenyine ntabwo waba uhagije barareba byose ikindi nawe waba udahagije niyo mpamvu se emporta niba guhaye uburenganzira agasinya ati ngewe Christine we nshyize amaboko y'ibintu byanjye famiye nishaka kwintervena ariko umuntu yavuze ati kandi yabinyemereye icyo gihe wowe urakorana n'iki n'aba power of attorney kugira ngo amadesiziyo agomekwa kuko famiye ni ukwibwira uti ni ukumenya ko mutemeye gufata desiziyo zirajya mu maboko ya leta kandi mu maboko ya leta hari nka famiye nigeze kubona ivuye i Burayi ije gushyingura umuntu hano umugabo yari afite amafaranga menshi cyane yari umukire wavuye mu Rwanda kera nyuma y'intambara yari mu baherwe bo mu mabanki kabisa ariko nta n'umwe atanye n'igiceri cya $1 kuko ibintu byose yanditse n'uko yabivuze afite abana yari afite benshi batandukanye ntabwo byari correct hari ibigishi byaburagamo izo tous perdu urumva rero niyo mpamvu c'est important ko abantu bemera biri uncomfortable Okay. Urakoze cyane urakoze atukandibaza ko twize byinshi muri iki kiganiro niba hari umuntu waje ushaka kugira icyo avuga kivugaho ari ugifite ikibazo yenda twarengeje cyane kandi wabaze ikibazo ariko byiza reka tugushimire vraiment wakoze akazi gakomeye twafungutse twatangiye kuvuga ibintu bya sije ziremereye nk'izi ndibaza ko ari ibintu bigiye kudufasha noneho no kuzahozaho ibiganiro nk'ibi bidufasha kuko turi mu mahanga ibintu bitubaho kenshi ariko urumva natwe dujijukiwe urumva dushobora no kujijura abandi no kubwira abandi bakajya bumvira ibiganiro nk'ibi birakenewe cyane sinzi rero niba hari uwundi muntu ufite icyo yavuga
muramba barira icyo nari kiganira ubundi abantu bakora nko mu minsi 5 ariko nagerageje kugegeranya so byabaye birebire ariko buri butaha niba wenda mufite n'ukuri ibi bintu nange ni ibintu nifuza cyane ko community yacu imenya sirtu abantu bayoboye amadini kukusanga aribo bakurikirana abantu barwaye kenshi ntabwo baba bizi kandi burya abantu barwaye bizera cyane abantu bo mu madini cyane usanga baba barabanabwiza ukuri hari ama confession bakorera batabwira abandi rero bene abantu banadufasha gufasha kumenya ati ni gute nafashe umuntu ko mbona situation imigoye turebe ubuyobozi turebe legal services zamufasha byose tumube hafi kugira ngo abasize bigende neza dufashanye uko nebyo nabonye Teofila hari ukazabidufashamo iki kiganiro nzagishyira ku rubuga kuza abanyarwanda benshi bo rero ni haba n'izindi n'ibindi biganiro nyama tusaba twishimiye kubiganiraho uko biganiraho niko bigenda byoroha nk'uko twabitangiye kuri session ya mbere nari nanatinye ntabantu birabatera ubwoba kuko ni ibintu tutamenyereye mu Banyafurika kuvuga ibintu openly y'urupfu ariko urumva uko bitugenda tubivuga niko bigenda binatworohera niko binatworohera no gufata ama decision amwe twatinyaga ufata nibyo ndumva ari cyo navuga handi turabashimiye cyane mu izina ry'umurage bashitsi bacu mwakoze kubana natwe muri iki kiganiro nzagenda mboherereza video iki kiganiro kugira ngo tugende twongera twihugura twumva ibyo tutashoboye kumva murakoze cyane mugire weekend nziza mwese murakoze cyane Christina murage thank you very much thank you Esperance thank you Alice Monique murakoze cyane gicane uraho murakoze cyane kandi murasa n'igicane nakuyobewe ndasanga rwangombwa di